igitondo cyiza amahoro y'Imana ku bakunzi ba radiyo Rwanda turizera ko mumeze neza cyane. Ubwo ni ubutumwa bwa weekend nta nubwo twirirwa tunabusubiramo cyane rwose. Nta murasita wangana, nta murasita uzimura, kunda abantu bose nta n'umwe urobanuye, ubaha uwo ari we wese. Ubwo ni ubutumwa bw'iyi weekend turizera ko rero aho muri hose mukomeje kugubwa neza no kumererwa neza muri rusange. Ni urubuga rw'imikino kuri radiyo Rwanda, mwateretseho urushinge muri benshi cyane, abatwumvira ku mirongo ya FM frequency modulation, abatwumvira ku mbuga nkoranyambaga, abatwumvira kuri application zitandukanye zose zituma wumva radiyo Rwanda. Reka tubifurize kugubwa neza, tunabaha ikaze mu rubuga rw'imikino. Waramutse neza bwana Mugaragu David? Waramutse neza Jean Claude Kwizigirari? Umeze neza? Umeze neza, ndashima gitare. Abantu b'icyarwa bameze neza? Abantu b'icyarwa bameze neza. Ku Gateme, hepfo mu Isumo, ku Cyimana, n'epfo wegera za Mukone hose, unazamuka za Kafe hafi n'Itumba. Ibyo bice byose na Kigarama. Na Kigarama. Mu Irango. Ahantu hose. Utambika hirya ku Nkubi, za Sahera. Ukambuka Igishamvu, ukajya za Riba, ukagaruka za Mpare, utambika hirya mu Muyogoro, hakurya iwanyu, ukazamuka ujya za Rukira, ukagaruka Matyazo, abari za Rwasave, Rwabuye, ibyo bice byose. Amajyepfo yose turayasuhuza muri rusange. Ubu niwo mwanya mbonye kugira ngo buri wese asuhuze iwabo. Abantu b'i Musanze baraho, Cristiano Lorenzo? Abantu b'i Musanze bameze neza cyane. Nabonaga rwose mugenda muganira ku bintu musa n'abaziranye. Baravuga mu kiratini ngo similibus kurantur, ibisa birasangira, donc abasa barasangira, barasabirana mu buryo similibus kurantur. Donc wagira ngo tugeze mu misa. Uravuga ahantu ukavuga ku Mukoni agahita humva, ukavuga Zambazi agahita humva ko muhaziranyeho. Reka rero mvuge mu Kinigi cyenyine, mvuge ndahera Kinigi hafi y'umwegege wa parike, manuke rwose aho bita za Nyange. Ubwo ndamanuka aho bita za Ndabanyura Tokyo, nimanukire neza cyane ngere Kiuve. Ubwo nikubita umujyi wa Musanze mwinjire neza cyane, ntambike gato ngana za Yaounde, nkomeze gato cyane ahantu bita mu Kitabura, manuke mu Kizungu, nikoze za Karwasa, ibintu byose aho hose tubasuhuza cyane. Musanze twizere komeze neza cyane, n'amajyaruguru yose muri rusange. Ubwo n'abantu batwumvira za Byumba namwe turabasuhuje. Umujyi wa Kigali ntabwo twawurenza ingohe. Olivier, uraho neza? Umeze neza? Meze neza cyane. Suhuza abana b'Igikondo mwakuranye. Suhuza abana b'Igikondo mwakuranye. Igikondo nizere ko bameze neza. Abantu b'inyamigi yose, abantu b'Iremera, abantu baza Kicukiro, za Kimironko. Urumva ko umujyi wa Kigali tumeze neza cyane, ariko naho ahantu hose mwavugaga ndahazi. Hose urahazi kubera ko bari abantu barankundaga cyane, ubundi banyitaga Kirenga. Nta nubwo Olivier bari barizi. Urumva ko ari salama. Ubwo rero birumvikana neza cyane. Ikituzinduye n'urubuga rw'imikino, turaza kurukubira mu ngingo nk'eshatu nkuru, ariko n'ubundi turabagezaho n'andi makuru yose agezweho cyane. Turahera ku munsi wa gatanu wa shampiyona. Imikino irateganyijwe ku bwinshi, aho ikipe ya Mukura Victory Sport uyu munsi iza kwakira ikipe ya Bugesera Football Club kuri stade ya Huye. Ikipe ya Gorilla nayo irakira Gicumbi, n'umukino wera kuri stade ya Kigali Nyamirambo ku isaha ya saa 9. Hanyuma ku munsi w'ejo hari imikino myinshi cyane. Umukino wa APR na Gasogi warasubitswe, ariko Kiyovu Sport na Musanze kuri stade Amahoro saa 6 n'igice bazaba bamanutse mu kibuga. Ikipe ya Rayon Sport na Etoile de l'Est bazamanuka mu kibuga kuri stade Amahoro i Remera. Ikipe ya AS Kigali izamanuka mu kibuga n'ikipe ya Police Football Club kuri stade ya Kigali. Ibyishimo ni byinshi cyane ku bakunzi ba ruhago hariya mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu. Ikipe ya Marine izamanuka mu kibuga ku Cyumweru n'ikipe ya Rutsiro. Stade Umuganda ubu noneho irafunguye, yemerewe no kwakira abafana. Amabwiriza ya COVID-19 yubahirizwa. David Mugaragu, ni inkuru nziza cyane yatashye hari i Rubavu ku munsi w'ejo. Ni inkuru nziza nyuma yuko hakinwe joro ebyiri no stade y'Umuganda itari kwakira imikino, kuko babyibuka neza ku munsi wa gatatu wa shampiyona ekipe ya Etincelle agomba kwakira ekipe ya APR Football Club, mu gihe ekipe ya Marine agomba kwakira Mukura, ndetse n'umunsi wa kane Rutsiro agombaga kwakira MVC. Ariko iyo mikino yose ntiyaba. Benshi bajya bavuga ko hatabayemo kumvikana ndetse no kuvuga rumwe, kuko ubwo
ko ano makipe Rutsiro Marine Etincelle yandikirwaga ibaruwa yo gushaka ikibuga basubije baravuga bati twarebye dusanga ikibuga twe tugomba kwakiraho ari stade Umuganda. Ari nako rero n'ubuyobozi bw'akarere bwari bwavuze ko ukurikije uko ikibuga kimeze ndetse n'ibibura bitabuzaga ko ikipe stade y'Umuganda kwakira imikino. Noneho yari yatangiye ihabwa kwakira imikino gusa, ariko ubu noneho n'abafana bahawe ikaze. Navuga ko mu karere ka Rubavu ni inkuru nziza, ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru mu karere ka Rubavu baramaze iminsi bavuga ati mutuvuganire tugaruke kuri stade. Ubwo ni inkuru nziza. Igihari cyo nuko noneho no gusubira mu karere ka Rubavu. Ubu ngubu ingendo zo mu karere ka Rubavu ngira ngo abantu benshi iyo hari imikino itandukanye bishimira kuba bagiye cyane. Ubwo rero muri rusange hano kuri radiyo Rwanda ntabwo tujya tubura kunyura mu baturage aribo bakunzi bacu, ari nabo dukorera ngo tubabaze imbamutima zabo. Muraza kumva abafana bahariya i Rubavu ibyishimo bafite by'uko stade yabo yongeye gufungurwa muri iki kiganiro. Ariko kandi ntabwo turi buze kugarukiraho, turajya muri taxpayers tournament igomba guhuza amakipe muri volleyball. Ubwo rero birumvikana APR Reg Gisagara yahoze ari UTB Kireke Kavese na IPRC ya Ngoma mu bagabo azaba amanuka mu kibuga. UTB Rwanda Revenue na Saint Aloys, APR na Ruhango na Kavese na IPRC yahuye mu bagore hose. Aya n'amakipe azamanuka. Iri rushanwa naryo turariganiraho tunareba uko amakipe yatomoranye. Hanyuma turaza gusozereza kuri Gegen Pressing Tactics no bita Ralph Rangnick. Iyo niyo system ngo agiye kuzana muri Manchester United ngo itangire itera umupira unoze usukuye w'Abadage hariya mu gihugu cy'Ubwongereza. Bazamwumva ni umutoza mushya wa Manchester United, akaba yanahawe na consultance y'imyaka 2 akazafasha kubaka ekipe. Ubwo nawe turaza kumuganira turebe ni mwarimu wa Klopp ndetse na Tuchel, Jurgen Klopp na Tuchel. Ubwo turagaruka mu kanya gato cyane nyuma y'akaruhuko. Reka twongere tubifuriza kugubwa neza cyane kuri mwese mukurikiye radiyo Rwanda. Birumvikana aho muri hirya no hino hose turabiyegereje kandi twishimiye kubana namwe. Hari abantu bumvise tubyuka dusuhuza abo hirya no hino, ariko habuze urepresenta Uburasirazuba. Reka dusuhuza abantu bo mu murenge wa Gasange na Gitoki hariya mu karere ka Gatsibo. Dusuhuza abantu bo mu murenge wa Matimba na Mimuri aho ni mu karere ka Nyagatare. Dusuhuza abantu ba Kayonza murenge wa Gahini, Kabare na Kabarondo, abantu bari mu murenge wa Rubona, abantu bari mu murenge wa Remera hano mu mujyi wa Kigali, abari mu murenge wa Shyara hariya mu karere ka Bugesera, abari mu murenge wa Nyarubuye na Nyamugari hariya mu karere ka Kirehe. Mwese twifuriza kugubwa neza cyane aho muri. Hanyuma rero twababwiraga ingingo 3 turi buze kuganiraho. Ni shampiyona ku munsi wayo wa 5, ni imikino ya volleyball. Irushanwa rigomba guhuza amakipe meza akomeye haba mu bagabo no mu bagore hano mu Rwanda. Uretse ko mbonye ikipe ya IPRC ya Ngoma yamaze kwandika kwitabiriye iri rushanwa. Ubwo andi makipe nayo azaseruka ku munsi w'ejo nibwo iri rushanwa rigomba kuba. Ubwo rero muri rusange turakomeza tuganira byinshi cyane ndetse no ku mutoza Ralph, ariko ntitwabura kubabwira ko hari andi makuru ababyutse yagezweho muri iki gitondo. Reka duhe umwanya w'Imana Olivier ayatunyuriremo. Reka amakuru twavuga yuko agezweho abantu bagomba kumenya muri iki gitondo tuyahere ku mukino ugomba guhuza ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya RC Berkane. Ni umukino ugomba kuba ku cyumweru ku isaha y'isa 9. Ni umukino ukomeye cyane, amakipe yombi yakaniye, ariko ni umukino CAF yamaze guha abanyajibuti ngo abaribo bazayobora uyu mukino. Ni umukino ubanza wo gushaka itike n'ubundi yo kujya mu matsinda mu mikino nyafurika cyangwa se CAF Confederation Cup. Ni umukino uzaba kuri stade ya Kigali Nyamirambo ku cyumweru. Umusifuzi wo hagati uzasifura uyu mukino yitwa Liban Abdurazak Ahmed, akaba ari umusifuzi wa mbere uzasifura uyu mukino akomoka mu gihugu cya Djibouti. Undi musifuzi bazafatanya yitwa Ahmed Jama, ndetse umusifuzi wa gatatu azaba umusifuzi wa kabiri w'igitambaro azaba yitwa Rashid Wais. Akaba ari bo basifuzi bazasifura uyu mukino n'abasifuzi b'abanyajibuti. Indi mikino yategejwe muri Primus National League ku munsi wayo wa 5. Uyu munsi haraza kuba imikino igeze kuri 2. Ikipe ya Mukura irakina n'ikipe ya Bugesera kuri stade ya Huye ku isaha y'isa 9, mu gihe Gorilla igomba kuza gukina n'ikipe ya Gicumbi ku isaha y'isa 9. Barakinira kuri stade regional i Nyamirambo. Ku munsi w'ejo nabwo hari imikino igeze kuri 3. Ikipe ya Kiyovu Sport izakira ikipe ya Musanze kuri stade Amahoro. Ni umukino uzaba ku isaha y'isa 6 n'igice, mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sport izakina n'ikipe ya Etoile de l'Est ku isaha y'isa 9 n'igice. Imikino yombi uko ari 2 izabera kuri stade Amahoro. AS Kigali izakina n'ikipe ya Polisi ku isaha y'isa 12 nyuma y'umukino uzahuza ikipe ku isaha y'isa 12. Ni umukino wagombaga kuba ku isaha y'isa 6, ariko uyu mukino
mukino uza kuza kwimurwa ugomba kuba ku isaha 6:30 ariko AS Kigali isaba yuko uyu mukino wakimurwa ukajyanwa nimugoroba kubera ko iyi stade nta wundi mukino uzaba uri gukinirwayo ku cyumweru. Hategerejwe imikino igeze kuri 2. Ikipe ya Marine izakina n'ikipe ya Rutsiro kuri stade Muganda nyuma yuko iyi stade ikomorewe ikaba igiye kongera kwakira uyu mukino ndetse n'abafana bakabemerera no kuza muri iyi stade. Espoir izakina n'ikipe ya Etincelle i Rusizi, umukino agomba guhuza APR na Gasogi wo wamaze kwimurwa kubera iyi mikino nyafurika. Ikindi nuko twabwira ko umukinnyi utemerewe kugaragara kuri uyu munsi wa gatanu ni Niyonzima Olivier Sefu w'ikipe ya AS Kigali. Ikindi twababwira bagomba kumenya ni uko muri weekend mu cyiciro cya 2 nabwo bagomba gukina imikino y'umunsi wabo wa gatanu. Ku munsi w'ejo ikipe y'Amagaju izakira Sunrise mu mukino ukomeye cyane, umukino uzabera hariya i Nyagisenyi, mu gihe kandi Miroplast igomba gukina n'ikipe ya Esperance. Ni umukino uzabera bagomba kuzabera kuri stade ya Mironko, ariko uyu mukino ntabwo uzaba kubera ko Mironko ntabwo ikitabira. Rugenda izakina na Vision, mu gihe kandi Nyagatare izakina n'ikipe ya Alpha ku cyumweru, Akagera kagakina n'ikipe ya Kirehe, Rwamagana City gakina n'ikipe ya Impesa. Ni mu itsinda rya mbere. Mu itsinda rya kabiri ikipe ya Heroes izakina n'ikipe ya United Stars, mu gihe kandi Intare izakina n'ikipe ya Interforce ni ku munsi w'ejo. Mu gihe ku cyumweru ikipe ya Giti Kinyoni izakina n'ikipe ya Gasabo United, mu gihe kandi Jeunesse izakina n'ikipe ya Ice Muhanga ku cyumweru kuri stade Umumena, mu gihe kandi UR izakina na The Winners. Mu mikino y'icyiciro cya mbere mu bagore mu Rwanda nabwo izakomeza muri iyi weekend, mu gihe hari umukino ukomeye cyane abantu benshi bategereje. Ni umukino ugomba guhuza ikipe ya AS Kigali n'ikipe ya Fatima ku isaha 4 ku munsi w'ejo ku isaha y'isayine hariya kuri stade regional. Ni umukino abantu benshi bategereje muri shampiyona kubera ko na ama ekipe yombi yaguze abakinnyi bakomeye, ariko nubwo muri iyi minsi Fatima itari kwitwara neza bakaniye ngo barashaka gutwara amanota 3 y'uyu munsi. Ni umukino uzaba ku munsi w'ejo, mu gihe kandi ikipe ya Bugesera izakina n'ikipe ya Isi Mutunda, Kamonyi gakina n'ikipe y'Inyemera. Ku cyumweru hazaba umukino umwe, APR izakira Freedom. Mu gihe kandi tugiye mu yandi makuru ari kugenda avugwa ku munsi w'ejo kwizigira nibwo bazatangaza cyangwa se nibwo bazataha Academy ka Paris Saint-Germain kagomba kuba gakorera hariya mu karere ka Huye ku munsi w'ejo. Nubwo kugeza kuri uyu munota ntamenya umuntu ukomeye cyane ugomba guturuka muri Paris Saint-Germain, ariko ni umunsi abantu benshi bategereje kubera ko abakinnyi cyangwa se abana bageze ku 127 nibo bazajya muri iyi Academy bari mu byiciro bigiye bitandukanye. Rero ni Academy igiye kuza ku bufatanye bw'u Rwanda n'ikipe ya Paris Saint-Germain muri gahunda ya Visit Rwanda. Ni gahunda rero abakinnyi cyangwa se abana 172 b'abakobwa ndetse n'abahungu muri kategori zigiye zitandukanye kuva ku myaka 6 kugera ku myaka 14 bagomba kuzaba bari hariya mu karere ka Huye bagenda bigishwa umupira w'amaguru, ndetse n'ibintu byiza benshi banavuga yuko byagakwiye kuba bishyirwamo imbaraga kugira ngo twongere tubone abakinnyi benshi bagenda bazamura impano zabo. Ubwo ku munsi w'ejo nibwo bazafungura ku mugaragaro ino Academy byagiye bisubikwa kubera iki cyorezo cya COVID-19. Tugiye mu yandi makuru kandi tukiri muri volleyball, tugiye muri volleyball gatoya nubwo hategerejwe irushanwa kuri uyu wa gatandatu rikomeye cyane. Umukinnyi Yves Mutabazi yabonye ikipe cyashya, yagiye mu ikipe ya Al Jazeera muri United Arab Emirates. Akaba ari inkuru nziza cyane ku banyarwanda nyuma yuko yitwaye neza mu mikino yaberaga hano mu Rwanda. Barabizi ukuntu yitwaye neza, yamaze kubona ikipe rero agiye gukinamo uyu mwaka. Ni ikipe ya Al Jazeera yahariya mu bihugu by'Abarabu. Ikindi reka nkubwire yuko amatsinda uko hagaze mu itsinda A mu mikino yo kuzahemba abantu mu kwezi ko gushimira abasora binyuze mu mikino ya volleyball. Itsinda rya mbere ririmo ikipe mu bagabo ririmo ikipe ya APR, REG ndetse na Gisagara, mu gihe kandi itsinda rya kabiri ririmo UTB, Kirehe, Kavese ndetse na IPRC Ngoma, nubwo yo imaze kuvuga ko itazitabira n'amarushanwa. Yamaze kubitangaza n'amarushanwa agomba kuba muri weekend ndetse anategura shampiyona igomba gutangira vuba, ndetse n'irushanwa rigomba kubera hariya Igisagara. Ikindi nuko nababwira yuko ku munsi w'ejo hagomba kuba amarushanwa y'igare. Irushanwa rigomba kuba rero irushanwa nyuma yuko bakinye amarushanwa azenguruka hirya n'ino yatandukanye cyane cyane ndetse no mu mujyi wa Kigali. Hategura irindi rushanwa rigomba kujya Igicumbi, akaba ari irushanwa bagomba gukinamo mu byiciro byose yaba abagabo ndetse n'abagore. Akaba rero irushanwa rigomba gutangira ku munsi w'ejo
bazava hano kuri Kigali Arena ubwo ndavuga mu bagabo berekeza i Gicumbi, mu gihe mu bagore bo bazahaguruka hariya mu Kabuga Kagugu basoreze i Gicumbi. Ni ibirometero 60 abakobwa bazirukanka, abahungu bazirukanka ibirometero 71. Tugiye kandi ku mugabane wa Afurika kuwa kabiri nibwo hasohotse itangazo rivuga yuko ikipe ya Uganda itazitabira imikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cy'ibihugu muri basket FIBA World Cup Qualifiers. Ni imikino igomba kubera mu gihugu. Ikipe ya Uganda nabonaga yari yarabuze ubushobozi bwo kwitabira, ariko amafaranga baje kuyakusanya barayabona, amafaranga barayabonye, bagomba kwitabira. Ni imikino rero ibigiye gukinwa, bari mu itsinda rimwe n'ikipe ya Cape Verde, Mali, Uganda ndetse na Nigeria, bakaba bari mu itsinda rya mbere. Imikino igomba gutangira uyu munsi ikazarangira ku cyumweru. Urumva ko rero ntabwo ari akazi koroshye guhita bitabira, ariko byarangiye bitabiriye. Cyari kuba ari igisebo kubona Uganda mu makipe yose agomba kwitabira yabuze, ariko icyo bishimiye nuko yo yitabiriye kandi si iryo tsinda ryonyine rigomba gukina, kubera ko n'irindi tsinda rya gatatu cyangwa se itsinda C ririmo Congo, ririmo Cote d'Ivoire, Guinée, Centrafrique ndetse na Angola, nabo bagomba gukina. Ariko sayo matsinda gusa, itsinda ry'u Rwanda ryo rizakina mu kwa kabiri. Mbibutse yuko twe turi mu itsinda rimwe ikipe ya Tunisia, Cameroon ndetse na South Sudan. Ni ryo tsinda turimo ryo gushaka iyi mikino igomba kubera mu gihugu cya ni amarushanwa agomba kubera mu gihugu cya Angola mu mujyi wa Bengua. Reka rero tujye ku mugabane wa Afurika, mbabwire yuko atari APR gusa iri buze gukina muri iyi weekend, kubera ko Tupisa Mazembe Englebe iraza kubikina n'ikipe ya Marmo Gallants, mu gihe kandi Zanaco igomba kubikina na Binga, Nudibo ikina na Koto Sport Galwa, mu gihe kandi AS Otohodo igomba gukina na Gor Mahia, Task igakina na Club Sfaxia Sezire AS Kigali, mu gihe kandi Rivers United igomba gukina na Al Masry, Al Ittihad igomba gukina na Enyimba, mu gihe kandi ikipe ya Simba igomba gukina na Red Arrows, mu gihe kandi ikipe yitwa AS Maniema yo muri Congo nayo igomba gukina n'ikipe ya JS Kabylie. Ni mu mikino nyafurika yo gushaka itike yo kujya mu matsinda yo muri CAF Confederation Cup. Ikindi tugarutse mu Rwanda, reka mbabwire yuko muri handball ikipe ya Kiziguro igiye kwitabira imikino yo mu karere ka gatanu cyangwa se mu karere ka Sekafa, aho igiye kwitabira iyi mikino mu gihugu cya Tanzania. Ni imikino izaba ku cyumweru kugera ku itariki 4, izatangira tariki 28 irangire tariki 4 z'ukwezi kwa 12. Ikaba kandi ariyo kipe yegukanye shampiyona ndetse n'ibikombe bimaze iminsi bikinirwa hano mu Rwanda. Iyi kipe rero niyo kipe y'abakobwa ya mbere igiye gukina iri rushanwa hanze y'u Rwanda, mu gihe andi asanzwe yitabira amarushanwa akinirwa hano mu Rwanda. Iyi kipe izahaguruka mu Rwanda ku wa mbere, ikaba rero ariyo kipe abantu benshi bategereje ko izagenda igahesha ishema igihugu, kubera ko yatekereje kuzagenda na bisi ariko biza kwanga, ikaba yahisemo kugenda rero ikoresheje inzira y'ikirere. Ariko impamvu bavuga yuko batanze nuko hari byinshi bagiye bibatungura, ndetse kuri ubu ngubu ikaba rero itike zo kuzagenda baramaze kuzibona. Iyi kipe kandi yirwanyeho ku giti cyayo kugira ngo ibashe kwitabira no marushanwa. Iyi kipe ikaba itozwa n'umutoza witwa Sindayigaya Aphrodis, nawe akaba ari umwe mu bakoze ibishoboka byose ngo iyi kipe ibashe kuba yakitabira aya marushanwa. Nibyo nabavuze. Abaterankunga bari bafite? Yego, nabo Kiziguro secondary school bakaba barirwanyeho. Ikipe ya segonderi ishaka ubushobozi yirwanyeho, ikaba rero igiye kwitabira umugaragu. Hari ibintu abantu baba bakwiriye gushima. Ibyo bibone ntabwo tubimenyereye. Tumenyereye ko abantu birwariza ku butaka, ariko ugiye kureba uno musore rino shuri rero ryafashe gahunda gufata itike y'indege. Urumva ko kunyura mu kirere ni gahunda ihamye. Ariko ndabibonye ngo babonye umuterankunga bitaga niba ari Gamiko. Erega no kubona uwo muterankunga rega nayo ni deal. Urumva ko ubwabyo ntabwo abona umuterankunga udafite gahunda, nuko ugomba kuba ufite n'ubundi iyo gahunda wari uyifite, hanyuma ukabasha no gukora approach ku baterankunga, kuko urumva icyo kintu cy'abaterankunga nicyo kintu amakipe akunze guhura nacyo, ko amakipe ahura akunze kugira ibibazo bya mikoro. So urumva ko rero iri shuri ni ishuri umuntu yashimira muri rusange. Hanyuma mu kanya yarimo agaruka mu gushakisha itike y'igikombe cy'isi mu mukino wa basketball. Si ku mugabane w'Afurika gusa, n'ahandi barimo barashaka. Babonye ko izina ry'umunyarwanda abantu benshi bifuje ko yakina ikipe y'igihugu y'u Rwanda ni Jean Victor Mukama. Baramubonye muri window ya mbere ubwo yakiniraga ikipe
ya patriote ubu ngubu arimo arakinira ekipe ya merira mu gihugu cya Espagne, ari mu bakinnyi 15 bahamagawe mu ikipe y'igihugu ya Canada. Bagiye kwitegura gushakisha itike y'igikombe cy'isi cya 2023. So urumva ko rero Mukama Jean Victor benshi bategerezaga ko ashobora kuzakinira ikipe y'igihugu y'u Rwanda, tayari byarangiye amaze yakubise umugongo ikipe y'igihugu y'u Rwanda yerekeza muri Canada, ndetse anafitiye ubwene gihugu. Bimwe mu bintu namenye nuko uno musore kugira bamusabye ko yaza gukina ikipe y'igihugu y'u Rwanda abasaba amafaranga, ariko Ferwafa birabukira avuga ati reka iryo dolari ntabwo twaribona baraje mukubitaho cyangwa gatereka reka muvuge muvuye aho ngaho, niba aya mafaranga ndi kubaca mutayama ntabwo ushobora kuza gukinira ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Bikaba byarangiye rero ari mu bakinnyi 15 b'ikipe y'igihugu ya Canada bari gushakisha igikombe cy'isi cya 2023. Yes, reka tuganire mushimira cyane Olivier kuri updates nyinshi cyane duhaye. Imikino yo ku mugabane w'Uburayi ya Europa League yarayibaye, ariko ubwo nayo turaza kwigaruka kugeza amakuru yo ku mugabane w'Uburayi. Hanyuma reka twigire muri shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Umunsi wayo wa gatanu, uyu munsi ukaba wararanzwe n'impinduka nyinshi cyane bitewe nuko ikipe ya APR Football Club igomba gukina na RS Berkane. Byatumye rero imikino myinshi yari iri ku cyumweru yimurwa ishyirwa ku wa gatandatu, uretse imikino ibiri igomba kubera mu ntara. Ikipe ya Marine na Rutsiro bagomba gukina kuri stade Umuganda, ndetse n'ikipe ya Espoir n'ikipe ya Etincelle bagomba gukina kuri stade ya Rusizi. Indi mikino yari iteganyijwe ku cyumweru yimuriwe ku wa gatandatu nk'uko mu kanya twabinyuzemo, ariko twiganire duhereye uyu munsi. Hari imikino ibiri, ikipe ya Mukura Victory Sport igomba gukina na Bugesera, ndetse n'ikipe ya Gorira igomba gukina n'ikipe ya Gicumbi. Mukura niyo yakira uyu mukino. Ni Mukura imaze yakinnye imikino ibiri ya shampiyona, indi ibiri irasubikwa. Ni ukuvuga ngo uyu munsi barabakina umukino wabo w'umunsi wa gatatu, barakina umukino wa gatatu kuri bo kuko imikino ibiri ya Rutsiro na Marine ntabwo bayikinnye. Mukura ifite inota rimwe, ifite umwenda w'igitego kimwe, yatsinzwe na Rayon Sport, hanyuma inganya n'ikipe ya Gasogi United. Ikipe ya Bugesera imaze gukina imikino ine ariko ifite amanota 3 gusa. Ni Bugesera yatangiye nabi itsindwa na Musanze 3-1. Bukeye nayo yatsinze ikipe ya Etincelle 3-1, itsindwa na Rayon Sport, itsindwa na Gasogi United. Ni amakipe abiri twavuga ko adafite intangiriro nziza cyane za shampiyona. Navuga cyane kuri ekipe ya Mukura, kuko Mukura yo buriya urebye urutonde rwa shampiyona ushobora kwibwira ko wenda ari ekipe itaratangiye neza cyane, ariko burya imikino ibiri ukaba ufite iminota rimwe si byiza, ariko nanone nta gikuba kiba cyacitse, kuko burya ibyo birane iyo bitabaye ikaba yarakinnye imikino yindi ibiri wenda ikayitsinda yakaba ihagaze neza. Niyo mpamvu nyine birane burya muri shampiyona atari byiza, bishobora gutuma ekipe igaragara mu mwanya itagakwiye kubirimo, bigatuma enda byanaca intege abafana bayo, bikaba byanashira igitutu ku batoza. Ariko ekipe ya Mukura ntabwo ari bi cyane. Kuri ekipe ya Bugesera imaze gukina imikino ine, yatsinzwe na ekipe ya Musanze FC. Muzi senariyo yabaye ku kibuga cyasaga nabi cyane, cyarimo imvura, nubwo wenda bitaba urwitwazo ko na Musanze FC yari mu kibuga, ntabwo bayibye. Yakinnye itsindwa ibitego bigaragara, ibitego 3-1. Nayo yihimura kuri ekipe ya Etincelle Rayon Sport irayitsinda, Gasogi irayitsinda. Niyo ekipe ubona ko iri ku gitutu pa raporo ekipe ya Mukura, kuko Mutoza Abdu yagereje kugura abakinnyi bakomeye, afite rutayizamu umwe mu beza revelation ya saison ishize, Sadik Sule, afite abandi bakinnyi beza ba Olise, basore ba Kato Samuel. Mukino atakinnye n'uwa mbere n'imikino yari ikinnye, donc na ekipe ubona yari yubatse nziza, afite umutoza umwe mu bene gihugu nyine, abatoza beza bavuka hano bamenyera shampiyona, banamenyera ama ekipe nk'ari ku rwego nyine rwa ekipe ya Bugesera. Tuzi 6 yagize muri ekipe ya AS Muhanga, nubwo yaje kugiranye imikamanuka, ariko n'umutoza wagaragaje byinshi ashoboye, ariko arimo aragenda atsindwa. Ikibazo ni ikihe? Twabonye ejo bundi wari SG wayo Sam Karenzi yegura ku mirimo ye kubera impamvu ziswe ize bwite. Hagomba kuba rero hari ikibazo, ahari umwotsi hari umuriro. Ekipe ya Bugesera ntabwo iri kwitwara neza, bigomba kuba binafite n'impamvu wenda ziri guturuka muri ekipe y'imbere, kuko hari abantu bajya gusesengura cyangwa se bakajya no kureba uko imikino ihagaze n'ama ekipe, ariko bagashyiramo akantu k'akareserve kuvuga ngo imikino ine ngo haracyari kare, nk'uko Lorenza bivuga. David, urumva nta kibazo, nta gitutu wamugana kiri ku ikipe ya Bugesera. Intangiriro zo kugira amanota 3 mu mikino ine, aho kugira mu manota 12
ni amanota 3 ejo nibyo nahoze mbwira ba Joseph bavuga ngo ikipe ngo ya Etoile de l'Est ngo ntabwo ngo ari bibi cyane ifite amanota 3 ni bibi cyane amanota 12 ngira ngo ni ibintu bibi cyane ikipe ya Bugesera ubona ni iki irimo irazira kandi wa mugani urebye kuri effective urebye no kuri experience yose ibifite. Ikintu cya mbere nk'uko Lorenzo Mukanya yari yamaze kubigarukaho ikipe ya Bugesera yariyubatse kuko urebye umwaka ushize ntabwo ikipe yari mbi uno mwaka noneho yongeyemo ibitego kuko yashyizemo urumva niba uzanye Sadik Sure ndetse ugashyiramo Munil uno umukinnyi wakinaga mu ikipe ya Mukura Victory Sport urumva ko ni secteur offensif mutoza Abdou Mbarushimana umwaka ushize yabonaga ko cyane cyane muri secteur offensif arafite ibibazo ndetse muri axe yongeyemo abakinnyi nk'aba Kato Samuel bataratanya gukoreshwa cyane ubona ko babongera kurekipera uno musore twa Rafael ubujya bwa ko ashobora gusohoka mu Rwanda bavuga ko afite deal muri Maroc aragaruka bafite n'ibitego bibiri niko bimeze so ugiye kureba rero ikipe ya Bugesera harimo amasura mashya ndetse n'amazina mashya ariko ikintu mbona cyo gishobora kuba kiri kugora umutoza Abdou Mbarushimana ni uguhuza iyo experience y'abo bakinnyi iyi ni uvuga ngo automatisme kumenyerana kw'abo bakinnyi ndetse no ku bose bahuza cyane cyane muri secteur offensive kuko wabonye ko imikino ibiri imaze kubona ya Bugesera transition offensive zero ziracyarimo ibibazo uburyo umupira uva inyuma ukagera kuri rutayizamu ndetse na choice y'aba rutayizamu umutoza aza gukoresha uko rimwe urabona ni Muniri yagize choice ubundi ni Sadik Sure arimo arakinisha ubona ko imbere ntabwo arabona umukino kurayingaho aza no gutuma aza kubakira kuko hari abakinnyi ubundi usanga bafitinga muri filozofi we agasanga filozofi cyangwa se uburyo bw'imikinire buhari akabufitingamo hakaba ubundi cyane cyane kuri rutayizamu uburyo bwo gusatira bijyanye na style akina ahubwo umutoza yubaka uburyo bwo gusatira agendeye kuri style y'uwo mukinnyi icyo kintu cyo gukora atari automatism kumenya noneho na choice y'abakinnyi kuri front line abakinnyi agomba kubanzamo imbere kuko kirimo akora amarotation aza kubanzamo nicyo kintu kiri kumugora kuba yabona result ndetse n'ibitego n'amanota yo turimo tuvuga kuri ikipe ya Bugesera akaba yibona kuri uno munsi. Ikipe ya Mukura yagakwiriye kwitwara gute Olivier iri mu rugo? Ni ikipe ya Mukura iri mu rugo ubushize ubwo iheruka kuhakinira yahakuye inota twavuga ko ari inota rikomeye cyane kuko yanganyije n'ikipe ya Gasogi United kandi Gasogi United yishyura Mukura ni Mukura twabonye ku mukino wa mbere ikina na Rayon Sport yitanga mu mukino yitsinda igitego ariko mu gice cya kabiri ubona ko kuri Remesha Emmanuel ikipe yahindutse cyane bitandukanye na sezo ishize yari Mukura ubona iri hasi ifite abakinnyi abantu batemera ariko ubu ngubu ni Mukura ifite abakinnyi beza ifite umutoza mwiza ndetse ifite n'icyo kintu cyo kumva ko no mwizamu kuko umuzamu Sebwato numva abakinnyi cyane n'umuzamu mwiza bari bafite ikibazo cy'umuzamu wenda bari bafite umwana ukiri muto yabazamuye hariya Edouard ariko ntabwo yakomvenkaga ntabwo ari umukinnyi wo ku rwego kuba yaza gufatira ikipe nka Mukura bajya bamwibagirwa Rayon Sport itsinda Mukura 5 bahora bakanotamo bakanoshamo ariko nukuva na mbere hera no kuri Rwabugira gihari Rwabugira hari na Wironja Rwabugira akinaga umukino umwe ukurikiye Wironja agakina buri wese yakoze ikosa rituma umukino ukurikira adakina na Edouard yabaga aho ngo bamushyiragamo ukumva no kuri match ya Rayon Sport nawe batangiye kumushyiramo mu majwi kashobora kuba atafashe neza hakaza bikora Imana Gerard we none yaranavunitse menya yaretse n'umupira simuheruka yarawuretse ari muri Muhanga yego urumva yagiye kuba team manager muri Muhanga cyane we urumva yagize n'imvune ariko n'umwizamu ntabwo ari umuzamu abantu bakunda cyangwa se babona ko yakabaye umuzamu mwiza cyambere cyo bakosoye mu izamu icya kabiri muri defense bari bafite abakinnyi batandukanye ariko bakabura wa defense ushobora kuba yayobora defense rimwe na rimwe bakaba bashobora kuhahengeka abantu ariko wabonye ko kapiteni wabo yastabilije defense ya Mukura ni ikipe kuri ubu ngubu kuba yarabonye umutoza icyambere cyo nshima mwiza ku ruhande rwa Mukura kandi w'umunyarwanda ubundi Mukura yajyaga igira ibibazo byo kuzana urabizi bigeze kuzana Ovambe biranga bazana umunya-Espagne aragenda bazana uyu Zapata biranga yego umunya-Argentine ejo bundi biranga kubera iki uri gukora wa Mufaransa wanyuzemo w'umunyamaroc w'umunya-Algeria nemwe ari mwise umu-Espanyol umufaransa umu-Algeria yafite kuri no Algeria abatoza ukabona baraza bikanga wabwo ariko na n'umu-Espanyol anyuze mu Toneri Nandez urumva nyuma hari ingingo haje abatoza bageze kuri 5 abatoza 5 bose buri wese azana filozofi z'akazishyira aho ngaho zikanga
Tony Hernandez niwe wagerageje gukora ariko nabwo ubona ko uko shampiyona yagendaga izamuka yaramurengaga kugeza ubu ngubu twavuga ko Ruremesha gukorana na Canisius ni ibintu byiza urabona ko bagiye badandazamura n'abana bahariya mu karere ka Huye bagenda babongeramo ndetse banazana n'andi maraso mashya ugashyiramo na Batista nawe wa Batista umenyereye twavuga umenyereye yareje ko yakinnye muri kaminuza y'u Rwanda yakinnye mu Magaju yabaye i Nyanza nicyo abantu bashinjaga ikipe ya Mukura abantu bayishinjaga ko ari ikipe ihari ariko idafite akamaro abana b'ihuye ikindi kintu cyakosotse kuri Mukura kudahemberwa igihe Mukura yagiye gukubita nk'amezi 5 batarahembwa urabizi ko akarere ibyo ngibyo kabishyize bagiye kuri payroll n'umuyobozi w'akarere wazanye politike yarongera aratorwa so urumva ko Mukura iracyafite icyo kintu cya sustainability cyane cyane mu buryo bwa finance cyo nicyo kintu cya mbere gikunda kwica ama equipe cyane cyane ano yo mu ntara yo adahembera igihe abakintu usanga bivumbura ugasanga ntabwo bari gukorana neza yaba n'umutoza ndetse n'ubuyobozi ikindi kuri Mukura harimo ikintu cyo kuvuga cyane cyane muri bamwe mu bayobozi hari umwe mu bayobozi n'ubundi basanga kenshi umwaka ushize abakinnyi bavuga ko bafitanye ikibazo kubera ko yitambika rimwe mu miyoborere ugasanga hari inshingano arenga zitarize ariko ubona ko uno mwaka ujya gutangira habayemo kuganira ku buyobozi bw'akarere ndetse n'ubuyobozi bw'ikipe ya Mukura Sport bavuga ati abantu bamenye inshingano zabo ndetse naho inshingano ziza kugarukira ikindi navuga kuri ikipe ya Mukura Sport nibyo intangiriro zabaye mbi umutoza Ruremesha avuga ko ibyo yashakaga ndetse n'uburyo na filozofi ze yaratanye mu kipe ya Mukura abakinnyi bari batarazumva neza agize imana icyo navuga nk'imana bino birarane bibiri ishobora kuba byaramuhaye igihe cyo kugira ngo akomeze gukosora amakosa ikindi yarekepeye uno mukinnyi witwa Abubakar Jibril Akuki no munyanigeria yabonye ibyangombwa yamaze kubona ibyangombwa kandi we nuvuga ngo nganira na Ruremesha yambwiye ko uramukinnyi we iyo murabona mu myitozo n'umukinnyi abona ko amufasha muri secteur offensif ndetse yanamuhesha n'intsinzi n'ibitego avuga ko rero mu gihe azaba yamurekepeye ikipe ya Mukura izongera kwitwara igisigaye no kuza kureba rero ino mikino ibiri adakina n'igihe kinini navuga ko amaze imyitozo kugira ngo yimplementinge filozofi ye mu bakinnyi no kugira ngo ahuze umukino no kuza kureba niba uno munsi guhura na Bugesera y'umutoza Audu Marushimana uri ku gitutu imaze iminsi irwaye urumva ko niba na SG yeguye hari byishimo biravuga ko bitagenze neza urumva ko iyo hatanye no mu buyobozi abantu barimo baregura bikiri mu ntangiriro hari ukuntu usanga umuntu weguye ese ashobora kuba yeguye akava muri ekipe cyangwa yeguye ajya hanze aguma ariko ari ukuboko kuri muri ekipe hari igihe umuntu yegura akagenda ariko akaba ari ukuboko kurimo akenshi iyo gusigayemo kuba ari gusigamo utajya gufasha ikipe aho gusanga akenshi hari ibintu bikurura bisa naho birimo biramanura ekipe hanyuma dufite match uyu munsi ya Gorilla na Gicumbi ni Gorilla twabonye mu by'ukuri kino umupira mwiza usukuye Gicumbi nayo yatangiye neza njye navuga ko Gicumbi yatangiye neza kuko yaratsinzwe na APR 3 itsinda Etoile de l'Est inganya n'ikipe ya Espoir kandi Espoir nayo twabonye ari ikipe nziza n'umukino abantu bitege ko bari buze kubona umukino usa gute barenze nama ekipe navuga ko ajya gusa kuko ekipe ya Gorilla ejo bundi namwe mwayibonye niga ekipe ya Police ni Police ni Kigali ni Police ni ya Kigali irayiniga igitego 2-2 yabatsinze 2-2 ni APR match amical no iyo ahubwo Gorilla ejo bundi ndori Jean Claude akora yanganyije ubusa ku na Police ubusa 2-2 ni Marine na Kigali yari match ikomeye cyane ekipe ya Gorilla yitwaye neza barayishose imipira myinshi ukabona baragenda bitwaye neza barageza kuyikuramo n'ubwo wenda byahujwe n'iriya geste ya ndori Jean Claude ariko ne ekipe ubona ko rwose rimwe na rimwe iba yiteguye mu buryo buri defensif hari ikintu rero bigaragara ko ekipe ya Gorilla iri gukora ekipe ya Gicumbi nayo ni ekipe bivuze ko itatangiye nabi ekipe nka Gicumbi yazamutse itsinze umukino ikanganya undi mu mikino ine ya mbere bari byiza ni geste nziza ntekereza ko kubera ko ari match yindi iri ku rwego rwabo baramutse igitego Hamana ekipe ya Gicumbi baramutse abonye nk'inota rimwe kuri ekipe ya Gorilla bari byiza cyane kuko ni ekipe iri ku rwego rwabo ni ekipe nayo navuga ko niba ari bashakira amanota muri sezo nizo za Gorilla nyine nizo za Etincelle kuko wenda kujya gutsinda Isigara usanga bigoranye gutsinda Police Kiyovu aya ma ekipe rero navuga ko bari muri range imwe bagomba kwishaka amanota yange kwitsinda ariko ikipe ya Gorilla ifite ikibazo kimwe ikipe ya Gorilla ifite squad itari mbi uhereye mu izamu harimo experience unambwira ikintu cyerekeranye n'abatoza
nibyo ngiye kukubwira ahubwo nicyo kibazo nanjye nari kuvuga ngo ni ikipe ntabwo ifite squad mbi uhereye mu izamu experience y'imyaka 18 muri shampiyona ya Ndori ntabwo ari mbi abasore nka ba Kayigamba uri gutera umupira mwiza cyane yabaye discipline abakinnyi hagati nka Kayigamba twaganiye minsi yashize ambwira ko rwose ngo ibintu yavugaga ngo by'inzoga n'ibiki byose yarambwiye ati unuvuga ngo gorira Kayigamba arambwiye ngo bari baramu ngo yari yaragize ngo byari nk'uburwayi ngo yarivuje arakira ubu ameze neza izo ni za interview za Mutebu kubwira ati ubu ngubu ndakijijwe ntabwo ari interview twaraganiye arambwira ati nasanze ari kumwe n'akantu k'akaji arambwira ati rwose ibintu by'inzoga ni ukuvuga ngo we na Ndori gorira yababereye nk'umubyeyi kuko ubona ko hari akantu yabaye yaragiye Ndori nawe umusaza ashobora kuba yaratumye atekereza kabiri agarutse i Kigali ubona ko asa n'aho yatekereje ku buzima ndetse n'imbere ye cyane ko ari gusa nawe muri gorira basa nk'aho bafite amategeko iyo yarenzeho baragusezerera nese kapiteni wabo peke yake muri ya shampiyona iherutse yarenze ku mabwiriza ya covid ava muri kampo agenda burundu urumva ushobora kuza wakomeza kwitwara nabi bakagushyira ku ruhande ikintu nijya kuvuga squad ntabwo ari mbi wereye muri departement mu kibuga harimo abakinnyi nka ba Simeo ba Emmanuel basore bakiri batoya imbere noneho bafite abakinnyi b'abanyamahanga yaba Adeshora Dinyo yaba uno Samba mushya yaba Iroko Babatunde yaba ndetse na Karifara Keita n'abakinnyi bose b'abahanga ikintu kijyari rero kikibazo kiri kuri coaching staff uko ujya kureba Chanja umutoza ubu ngubu usigaye umutoza wungirije umutoza w'umusigire ntabwo arabasha kumenya uburyo akoresha abakinnyi kuko inyuma ikipe irakina ukabona ko irakina n'abakinnyi inyuma cyane cyane urebye muri defense n'abakinnyi basa n'abo bamenyeranye bamaranye iminsi ndetse n'umwana sezo ishize bari kumwe hagati Simeo na Emmanuel n'abakinnyi nako bamaze gusa nabo bamaze kumenyerana ariko ikibazo kikaba kuri secteur offensive kuko rimwe arafata Babatunde akamubanzamo Samba akicara ubundi akabanzamo Samba hanyuma Babatunde akicara hanyuma ukabona ko Kerefara ni umukino ku giti cye w'umuhanga Adeshora bita Dinyo ni umukino ku giti cye w'umuhanga ndetse wareba Samba ukabona Wokireti ya Samba ni umukinnyi muremure ufite ibigango ugonga ariko ugifite ikibazo cya condition physique ndetse no kuba afite ikibazo cya finishing kuko abona uburyo nka butanu nuvuga kugira ngo Samba kubona igitego kimwe bisaba nk'uburyo nk'umunani cyangwa uburyo nk'icumi kugira ngo ubone igitego kimwe uko abona amahirwe 3-4 kandi ubona ko ari wazi ako gutsinda bikaza kugorana so nuvuga ngo rero ikibazo kiracyari kuri coaching staff kumenya uburyo transition offensive z'ikipe ya Gorira uburyo ibikorwa n'uburyo bwo kubaka igitego mu gice cya gatatu cy'ikibuga biza gukorwa aho no yina kiri kibazo kuri coaching staff no kumenya uburyo bwo guhuza impano cyangwa se n'ubuhanga bw'abakinnyi cyane cyane barabakinnyi b'abanyamahanga bakina imbere n'uburyo bashobora kuba bahuza umukino wabo no kurema ibitego ndetse no gutsinda ibyo bitego icyo kibazo iyo ukirebeye kizakemuka gute mu yindi dimension uhita ko bigoranye gukemuka ubuyobozi bwata bizakemuka gute kuko nabonye muri iyi minsi amakipe yo mu Rwanda sinzi icyo mubivugaho nabonye afite tendance yo gukoresha abatoza badafite ibyangombwa bisabwa muri licensing bitwaje ko ngo batabonye umwanya uhagije wo gushaka ibyangombwa bitwaje ko umutoza batangiranye bamwirukanye ukabona bafite tendance yo gukomeza gukoresha nyine nka bakamarade muri Etoile kuko bafite amezi 3 yo gukomeza gukora urumva icyo kintu uri gushakisha umutoza ridakwiriye kuvugururwa iri rano nabyo bigomba kuvugururwa kuko ibintu byo kuvuga ngo amezi 3 niba harajemo icyo kintu cya club licensing I mean CAF licensing byarwo kugira ngo hazamurwe karite y'imikinire ndetse n'amakipe azamura urwego rwayo ariko ibyo bya CAF licensing hari n'ibindi bitakurikijwe bavuga ko ikipe izajya ikina izagomba kugira ibifite academy bashyizeho imyaka bashyizeho imyaka ari naho wazaza n'icyiciro cya gatatu uzatangira n'umwaka uzazamo icyiciro cya gatatu ibyo ntabwo babahaye kuko barabwira ati kubitubizana aka kanya abantu baracyarwana n'amikoro ko bafinansa na equipe ubwayo nkuru none ujye gushyiramo none n'amikoro ya junior kandi junior nabwo bavuye muri covid ariko gatereka kwere nibe twanyuzemo reka tuyigi ikintu cyane cyo nuko wagomba guhinduka kuko nk'ubu ubuyobozi bwa Gorira bwaravuze ati dufite amezi 3 twemera amezi 3 yo kugira ngo dushake undi mutoza amezi 3 tuzatugeze mu kwezi kwa kabiri ukwezi kwa kabiri phase retour izaba niburi maze gukinwa nk'imikino nk'ine cyangwa imikino 5 habura nk'imikino nk'icumi wenda why not n'igikombe cy'amahoro ishobora kuba kigiye gutangira so urumva ko kuri Ferwafa agomba gutekereza kuvuga niba harashyizwe ubu buryo cyangwa se politique kugira ngo karite
y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda izamuka ihereye no ku batoza, abo batoza nabo bazamura urwego rw'amakipe. Hagomba gutekerezwa kuvuga ati niba bigenze gutya ikipe koko utandukanye n'ikipe ugomba kuba ufite igihe nibura cy'ukwezi kumwe, kuko amezi atatu abantu baririra kuvuga ati reka dukomeze dukoreshe uno mutoza. Kandi nuvuga ngo yes umutoza ashobora kuba ari mwiza adafite izo mpapuro, ariko niba barashyizeho politiki yo ko hagomba gutoza abatoza b'impapuro cyangwa se bafite izo lisanse, Ferwafa nibikoreho kubera ko amakipe araza kwirara. So ku ruhande rw'ikipe ya Gorilla rero kubirebana na coaching staff, umutoza Haji Yusufu Mudaheranwa we turi kuganira imbona nkubone yanyibwiriye ko nta presiyo ariho, nta gitutu, afite amezi atatu agomba guhacanja hanyuma agashaka umutoza bitonze. Gusa none ikindi kintu kivangira Gorilla nuko yaba Haji ni umuntu wabaye mu mupira urimo n'ubu ngubu unawukina, yaba Bashafi yaba Shane nawe usigaye uri muri staff y'ikipe, n'abantu bose bazi umupira ku buryo usanga kenshi hari n'ubwo umutoza ashobora kubapanga ku ngoma ya Ruremesha. Hari match imwe nagiyeho narigiyeho i Musanze, ariko nkumva Bashafi barimo barapanga ikipe baravuga ati natabanzamo kanaka arahura n'ibibazo. So nuko icyo nacyo hari ukuntu kuvuga ngo nubwo yes kuba ari abanyamupira ubundi byakaba ari byiza byakafasha ekipe, ibyo ngibyo nta kindi cyane ikibazo cyo mu ekipe menshi ntabwo kuba ari abanyamupira ntabwo bivuze ko bagomba kwinjira muri manano no kuvangira umutoza. Kuba abanyamupira ahubwo bakaba bavuga bati nibyo Haji yabaye muri Rayon Sport azi ujanja azi kata zose zikoreshwa kugira ngo umuntu abone resultat. Shane na Shafi umupira wabo bamubazi kata zose zikoreshwa ku buryo ibyo mu buryo bwa administration no gutegura bo bakaba babikoresha kuko bazi umupira, ariko bakirinda kuvangira umutoza. Ibyo kuvuga ngo natabanza mo kanaka arazagura n'ibibazo ibyo nabyo aho ngaho uzagira gukoreka umutoza ko nta bushobozi afite bagakwiriye kubisotinga muri ubu buryo. niba umutoza icyerekezo bamwereka icyo ikipe yifuza, bamubwire bati turashaka ko tutazarenga umwanya wa gatanu, umutoza akine azi icyo arimo arakinira, hanyuma bajye baganira kuri rezilita. naho umutoza niba yapanze gahunda ye nta mpamvu yuko abantu bamuvangira, kuko ibyo bintu niyo mpamvu ari umutekinisiye, niyo mpamvu aba afite izo lisansi, niyo mpamvu ibyo bintu aba yarabyize, niyo mpamvu ari byahemberwa. ngira ngo ibyo ngibyo nibyo byazaca akavuye mu ikipe ya Gorilla. Imwe mu mikino rero yasubitswe imyinshi byatewe na stade Umuganda, ariko ubu iyi stade yamaze gufungurwa. Mugenzi wacu Eric Ntakimana yanyujije mikoro mu bakunzi b'umupira w'amaguru hariya mu karere ka Rubavu. Reka twumve mutima zabo nyuma yo kumenya ko stade Umuganda yemerewe kwakira imikino n'abafana. Olense Gilles, enfant de mille chances, logique grammaticale et stratégie interplanétaire. Stade Umuganda yafunguwe. Stade Umuganda yafunguwe ni ibyishimo cyane ku bafana ba Etincelle. Ibyishimo kandi tunashimira nanone Ferwafa yabashije kumva ugutaka kwacu n'akababaro twari dufite ko twari twagize agahinda yuko tutazongera kubona match hano. Ibyishimo byari byarashize, ariko ubu ngubu nakongera gusubira muri rya jambo nkavuga ni bisengo ezongi, ibyishimo byagarutse. Dukumbuye icyo bita bisengo, ibyishimo. Ibyishimo kuririmba, kubyina, guteza, gushigikira ekipe yacu kumugaragaro atari bya bindi byo kwihisha. Ubu rero nibyo dukumbuye noneho. Hanyuma noneho tugaterura stade. Wimbaza mama, hoya wimbaza Olense, shaka kumbaza mama. Ibintu nk'ibyo mbese. Urumva? Mbere na mbere tumanje gushimira Nyagasani n'abayobozi yakoreye mu abayobozi nyuma y'imyaka 2 turi muri covid, tukaba twongeye kongera gusubira kuri stade Umuganda, kongera gushigikira ama ekipe yacu turi kuyareba live. Ni ibyishimo byinshi cyane dufite ku mitima yacu. Mubona stade Umuganda bijyanye n'ibyakozwe uko yasanwe n'ibitekerezo mwatanze, ubundi kuki mwari mwanze kuva kwiziba mukavuga mutuko biri ko tugomba kwakira imikino ku mbehe yacu? Impamvu ekipe zacu zari zanze kuva kwizema ni ukuvuga ngo stade Umuganda nago yari yarangiritse bihambaye kurusha ndi makipe, kurusha ibindi bibuga. Ugiye Musanze imvura ikagwa uri muri stade yarutwa na handi hasadutse. Niyo mpamvu ekipe zacu zafashe ya mbere gutsimbarara uko tugomba gukinira ku kibuga cyacu. Kuri twe ni ibyishimo byinshi cyane, ni tsinzi kuri twe, kuko n'umukinnyi ukina muri Etincelle ubaye migiye kinini azi akamaro ka public icyo kamaze. Mu by'ukuri kuba twongeye gusubira muri stade ni ibintu byiza cyane. Maregre stade nubwo itari yarangiritse cyane, ari vesere ebyiri zari zaragize ikibazo cyo gusaduka, ariko kuba
federasiyo yongeye kwicara igatekereza ikabona ko natwe abanyarubavu twasubira muri stade natwe turishimye. Bya bindi twaraga tuvuga ngo rubavu buri munsi duhora tuba ba victime, noneho ubu ngubu wenda aricyo badutekerejeho natwe babona ko turi abasportif. Mu by'ukuri Eric ni ibintu byiza cyane, urebye iyo umukinnyi ari hariya mu kibuga agatera icenga kumva abafana barimo barakomera, morale ihita yiyongera ikajya hejuru. Iyo umukinnyi atsinze igitego abafana bakamuhamagara bakakunda bagiye guserebura bagashira na 5 mu mufuka, mu by'ukuri yabishize mu masogisi yumva yishimye, ariko nta mufana uhari ibyo byishimo byose ntago yabibona. Niyo mpamvu rero gusubira muri stade ni byiza kuri twe kuba sportifu turishimye, ariko n'abakinnyi nabyo ni byiza kongera kutubona tufite ingoma turi gucurira bari gukina, yakina neza tugaserebura yumva yonge agize morale iri hejuru cyane kabisa. Urumva hari abantu benshi bava mu byaro bitandukanye n'ava mu tundi turere baza iyo ETC yagiye gukina apris ngurugero, iyo ETC yakinye na Resport mu mujyi aba ari ikirori, ahantu hose uciye ubona ari ikirori, kandi niko ambiance iza mu muhanda abantu bose babona amagare, haba n'abamotari haba n'amataxi abatwara abantu abava za Rugerero abaza bose baje muri stade. Urumva bari ambiance nziza, kandi abacuruzi nabo barunguka. Iyo match irangiye wenda Resport yatse cyangwa ETC abafana baragenda bakiyakira mu tubari turaho hafi yaho ngaho, abacuruzi bari hafi baracuruza. Urumva reko abafana bagarutse mu kibuga ni ibintu byiza cyane. Twa dukumbuye abashyitsi bava hirya no hino, kuko iyo abashyitsi baje ubwo n'amafaranga baza bayitwaje, abakora business bakabasha kwinjiza, n'abakunzi b'umupira bakabasha kwishima kubera umupira bari kureba. Eric, tugomba kwirinda icyorezo nk'uko bisabwa, tugomba kwikingiza, tugomba gufata noza teste kugira turebe umupira, turayashyigikiye kugira ngo turebe umupira tuninjize n'amafaranga. Dukumbuye n'amafaranga y'abakunzi b'aya makipe yanga Rubavu. Turayishimira kuko bumvisha amarira yacu, kuko Rubavu ari abasaza, ari abakecuru, ari abasore, ari abana bari bakumbuye kumva, bari bategereje kumva kira cyemezo cyuko badukomorera tukareba umupira w'amaguru. Twongeye tugaruke ku izina ryacu. Antuka toseperi mingi antuka ngai na pesi respecteo nani federation omoni stade na biso maregre bazaki ba kwebisa biso ebebi nanote koma epa ya Musanze, koma epa etere seke soki mbula ebeti stade ebebaka ezaka kaka potopoto. Mais biso ezaki kaka komona ya biso ndetinda toyebisaka chaque jour biso na Rubavu tozaka kaka victime. En tout cas aho tosepeni akaba abakunzi b'amakipe hariya i Rubavu bavuga bati tugiye kongera tujye mu kibuga tubone ibyishimo, tugiye kongera dukorera ifaranga, haboneke mood, haboneke ambiance, tubona amafaranga, ibintu byose ni ingirakamaro. Ubwo rero muri rusange ni imikino igomba kubera kuri stade Umuganda, ikaba yemerewe gukomorerwa. Ariyo mpamvu ku cyumweru Marine na Rutsiro ni na derby twavuga y'uburengerazuba. Marine na Rutsiro bazakina kuri stade Umuganda, Espoir na Etincelle bakinire i Rusizi. Hanyuma rero muri iyi weekend hari imikino ikomeye cyane yimuriwe kuri stade Amahoro. Kiyovu Sport na Musanze ni match iri ku munsi w'ejo saa 6 n'igice Mugaragu. N'umukino ubona gute? ngira ngo turebye kuri journée ishize Kiyovu Sport agiye gukora amanota 3 y'Igicumbi, mu gihe ikipe ya Musanze imbere y'abakunzi ba kuri stade ubworoherane bananiwe gutsinda ikipe ya Espoir banganya ubusa ku busa. Ikipe ya Kiyovu Sport navuga ko harimo utuntu navuga ko tutari cyiza cyane cyane management, kuko amakuru namenye nuko ku mukino wa Gicumbi hari bamwe mu bakinnyi mukinnyi nka Emmanuel amakuru maze kumenya nuko ikipe ya Bugesera ngo harimo abakinnyi batarimo barumvikana n'umutoza nta mahal. So ibyo ngibyo rero ubwo najya kuvuga ku ikipe ya Kiyovu Sport niba umukinnyi avuga ngo ngiye ngo ntabwo njya gukina ngo Igicumbi ngo cyari kivuga ngo nabinagikinira. Oh no, impossible. Kandi uramuhemba amafaranga kandi na menshi. Ibyo byarabaye byarabaye. Makuru narayumvise ko umuntu wendaga kugirwa kapiteni w'ikipe. Urumva nayo makuru ariko nabanga riba riri. Ntabwo jewe namenye ko Emmanuel Okwi yavuze ati kira kibuga ntabwo Okwi yumvise ishize byanateje n'ibibazo muri Kiyovu Sport. Uno mutoza twari mubaje muri press conference aravuga ati ngiye ibyo bintu ntabwo nanjye nabyumvishe gutyo. Hari ingingo Francis ariko byaravuzwe ko bamwe muri komite bifuje ko Emmanuel Okwi yaba kapiteni. So
urumva ko rero ibyo ngibyo nibyo najya kukubwira akenshi iyo ujya kureba iyo ujya gushaka umusaruro uva kuri byinshi akenshi uhera no kuri dressing room management ya dressing room niba hari umukinnyi uvuga ngo kiriya kibuga singikiniraho gukina kandi akaba ari umukinnyi urwembwa menshi muri iyo ekipe ikindi nabwo ni umusaruro we nuvuga ngo kugeza ubu ngubu akaba umusaruro utaraba mwiza uko inshuro atazatangira kuzinyeganyeza. Kiyovu Sport biragaragara ko uretse gato statistique icyo zivuga Kiyovu Sport ifite umwenda w'ibitego 2 nubwo ifite amanota 7 ariko ifite umwenda w'ibitego 2 bya bitego bine yatsinzwe n'ayisigaye ariko nukuvuga ngo nabo nuze striking force ya iri hasi nuvuga ngo icyo ngibyo none bikiyongera kuri match fitness witwa Mazamere Mutyaba we numvise avuga ko yaravunitse nibyo ntabwo yakiniye ku mukino uheruka utuntu tubanza tukakwereka ko ikipe mimbere muri management niba umukino atavuga ngo ntabwo kiri kibuga gikiniraho umva ko na autorité umutoza mufiteho kuko reba umukinnyi yavuze ngo ntabwo kibuga gikiniraho kandi koko bikaba ubwo umutoza ntabwo akimufiteho ububasha ni umukinnyi uba ukwereka ko aganira n'umuyobozi cyangwa se n'uwamuzanye urumva ko hari urwego rwamaze gusa naho yasimbutse inzego rwamaze kuba ridiculous cyangwa se rwamaze gusa naho rujya hasi umukinnyi akajya hejuru umutoza utuntu niyo cyo nemereyeho rero niba utwo tuntu twatangiye kuboneka muri journée za mbere za shampiyona nicyerekana ko management ya dressing room muri Kiyovu Sport uko iminsi igenda iza ishobora kuzagorana niba nkuko Olivier yavuze bamwe mu bayobozi bavuga ati nagirwe kapiteni hakaba hari kapiteni wari usanzwe ibyo nabyo abakinnyi amakuru akabageraho ndetse bakavuga bati gute twebwe tujya gukina ahantu umuntu akavuga ati ntabwo makinira ahembwa menshi naze twe twajya kwikokomeka kugira ngo tubone amanota ibyo nabyo mu mentally ku bakinnyi ndetse na management ya dressing room iraza kugorana so ibyo nibyo nemerewe mvuga ko ku mukino ku munsi w'ejo niba utwo tuntu tuze twatangiye kuzakiri kare hari ukuntu ekipe ijya gukina ugasanga muri Musanzeho ibyo ibibazo byatangiye na shampiyona itaratangira yes ubuyobozi u Rwanda no kwimanaginga coaching staff mu Rwanda no kuza gushyira hamwe utwo tubazo baza kudusotinga ni Musanze ubona ko isa naho iri motive muri no minsi icyo kintu rero navuga ko cya motivation nubwo batabonye amanota 3 ku munsi wa kane wa shampiyona banganye na Espoir icyo kintu navuga ko gisa naho ari motivation kuri rw'ikipe ya Musanze yo isa naho irimo bouncing irimo iragenda izamuka ibintu byo marubaka bigahora no niyo kipe ya Kiyovu Sport nubwo ifite amazina ariko amazina atarabasha guhuza hamwe amazina arimo icyo kintu cya muri dressing room n'utuntu dutoya ishobora kuba umukino ushobora gukomera ikipe ya Kiyovu Sport cyane ko noneho naho kuko burya ikibuga cy'ibyatsi akukora detail akenshi muri technique mu bantu babaza umupira cyangwa se y'abantu bakora mu mupira w'amaguru nka science cyangwa se muri technique iki kibuga nacyo abantu bagiye gukiniraho ni detail kuko abandi Kiyovu Sport imenye kwitoza kwita tapis synthetique abo bagiye gukinira no ku kibuga cy'ubwatsi ikibuga cy'ubwatsi nubwo navuga ko icy'ubworane kitameze nk'icy'amahoro ariko kukanuka ka detail kuko ikibuga ubwacyo nabyo burya harimo detail no ishobora kuba yakora itandukano so kubwangira kubona ko ku munsi w'ejo ntabwo ari umukino ujya kurera ku mazina uri ku rupapuro avuga ko ikipe ya Kiyovu Sport ishobora kwita itsinda umukino byoroshye ariko Musanze ni ikipe navuga ko ari nka dark horse ku munsi w'ejo ku buryo ari ikipe ishobora kuzahangayikisha Kiyovu Sport kuri uno wa gatandatu ikindi nuko kuri Kiyovu Sport n'amakipe yombi anganya amanota iyo izagutakaza nko kuri uriya mukino wa Gicumbi byari kuba ibintu bikomeye cyane ku ruhande rwa Haringimo Francis kuko abakunzi ba Kiyovu benshi barakubwira ati ikipe ya Kiyovu abakinnyi ya Chris uko imeze ntabwo ariko yagakwiye kubiri kwitwara ari byo wagarutseho ngo ifite umwenda w'ibitego bati ubusatirizi dufite turabizi neza ko buryana twamanuye Okwi tuzana na Muzamiri kugira ngo ajye abona iyo mipira ariko ubona ko bigoye nk'uko mugaragara bivuga Muzamiri ari hasi afite wenda niba ari imvune simbizi ariko uko bari bamwitezeho umusaruro ari gutanga so ari gutanga bituma Okwi asa nk'ugaruka inyuma gushaka imipira bigatuma adatsinda ibyo bitego nk'uko yagakwiye kuba bitsinda kuko rero ati ngiye muzane Muzamiri nzambitsinda ko n'uzajya uma passe turaziranye ukabona ko rero icyo kintu cyo kumva ko umukinnyi we yisabiye umuntu wajya amuzanira imipira ariko akaba atari kuyizana nanone abakinnyi baba bati kubera iki se atayizana ubwo niba atayizana urwego rwe ruri hasi ntashyiremo abashoboye ujya kubona ukabona rimwe yashyizemo Gigi ukabona atangiye kuderivaringa utangiye kubona umupira utangiye guhinduka icyo kintu cyo kuvuga ngo ndamenya abakinnyi banjye menye nabo ubuyobozi bwanguriye kubakoresha icyarimwe bamu umusaruro nicyo kintu kiri kugora umutoza ariko ubundi Kiyovu Sport itakaje nk'uyu mukino byaba ari ibintu bigoye cyane ariko nanone ikipe ya Musanze nayo itakaje uyu mukino ni shampiyona ubona yegeranye ni shampiyona ubona ko buri kipe yose ishobora kuzika gutsinda ikipe ya Etoile yari yanyuma ibona amanota 3 isimbuka ijya ku mwanya wa 10 buri mukino wose ni shampiyona yegeranye buri mukino wose ufite icyo sobanuye nta muntu n'umwe wifuza gutakaza umukino kuko niba Etoile yari yanyuma igatsinda umukino umwe
igahita iva ku mwanya wa nyuma ikajya ku wa 10. bivuze mu shampiyona turayizi yo mu Rwanda uba ugomba gushaka byibuze amanota 30. iyo ufite amanota 30 ntabwo ujya mu cyiciro cya kabiri wizera ko ugomba mu cyiciro cya kabiri cya mbere. icyiciro cya kabiri kujyayo ukagaruka ni ibintu bigoranye. kipe nka Muhanga bizayigora kugaruka, kipe nka Sunrise kuri ubu ngubu biri mu cyiciro cya kabiri ni ibintu bigoye. urumva rero ku ikipe zose ziba zishaka amanota yaba iri mu myanya y'inyuma cyangwa mo hagati cyangwa imbere. ni ibintu ubona ko ku ikipe ya Kiyovu Sport ishaka amanota byanga bikunda kugira ngo byibuze ikomeze kwiruka. ni ikipe yatangiye bavuga ko ishaka igikombe. hanyuma reka dusubikira aha gato tubanza twakire abatugize amakuru mu kinyarwanda. twe turagaruka tuganira kuri match zisigaye zo muri iyi weekend harimo Rayon Sport na Etoile de l'Est, AS Kigali n'ikipe ya Police. turaganira kuri volleyball, turaganira ku mutoza mushya w'ikipe ya Manchester United, turaganira kuri Tottenham Hotspur na Antonio Conte n'ibindi byinshi cyane muri urubuga rw'imikino. Rwanda Revenue Authority mu rwego rwo gushimira abasora muri rusange kuko bakomeje kwitwara mu mpera z'iki cyumweru mu kanya tugiye no kubigarukaho neza. babateguriye irushanwa ryiswe Tax Payers Appreciation Volleyball Tournament. ni irushanwa rero rizaba mu minsi ibiri kuri wa gatandatu ndetse no ku cyumweru, aho amajonjora ategereje kuri wa gatandatu kuri Petit Stade ku makipe y'abahungu ndetse no ku kibuga cya Kimisagara Maison de Jeunes ku makipe y'abakobwa. imikino ya kimwe cya kabiri ndetse n'imikino ya nyuma ku bahungu no ku bakobwa yo izaba ku cyumweru tariki 28. imikino izabera muri Kigali Arena. imikino yose rero izagitangira ku isaha 3 za mu gitondo kandi kwinjira n'ubuntu, ariko abitabira imikino bagomba kuba baripimije COVID-19 nibura bagaragaza ko ntayo bafite mu masaha 72. umuterankunga mukuru rero irushanwa nk'uko nababwiraga ko bari Rwanda Revenue Authority, aho babwira bati no gufatanya mu kuzahura ubukungu bw'u Rwanda. twaganiraga ku mikino ihari ya shampiyona. ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sport izakina n'ikipe ya Etoile de l'Est nyuma y'uko Rayon Sport itsinzwe derby na APR FC ibitego 2-1, nyuma y'uko Etoile de l'Est yihanangirije ikipe ya Etincelle yitsinda ibitego 4 byose kuri 1. twitega iki kuri uyu mukino? ejo Elibye Hussein avuga ko Rayon Sport ngo ariyo itahiwe kandi ngo izatsindwa byinshi. abareba babyemera. uyu ni umukino Masud Juma kuwutakaza navuga ko ari gare gutakaza akazi, kuko ntabwo watsindwa na Rayon na APR ngo utsindwe na Etoile. abafana ba Rayon Sport sinzi ko wabakira. ni umukino rero Rayon Sport igomba gufata nk'umukino ugomba kubagarura muri course ya shampiyona, kuko niba AS Kigali yagize gutya igatsikira bivuze ko watsinzwe na APR, AS Kigali yasaga nkaho iri muri course ifite amanota 9 ku 9 igatakaza ikagira 10. wowe ufite amanota 7 nawe utsinze wahita ugira amanota 10. bivuze ko rero ni umukino uzaba ukomeye ku ruhande rwa Rayon Sport, ariko nanone kongera kugarura icyo cyizere mu bafana, kongera kwiyerekana nk'umutoza ukomeye wanyuze muri ikipe ya Rayon Sport akagira icyo nakita nka 6. ariko kuri ubu ngubu ukabona ko kubona iyo kipe abakinnyi 11 babasha kubanzamo ku ruhande rwe banakonvenka ndetse banatanga amanota 3 ku ruhande rw'abafana bakabemera. nicyo kintu navuga yuko kuri uyu mukino wa Etoile ku ruhande rwanjye nabona ko nakitega muri gutakaza akazi byose niba tutaba twihuse kuko aratakaza akazi se gahabwe Rayon Sport tuzi ese yiteguye kuba ishaka undi mutoza bashobora kumwihanganira wenda mu minsi iri imbere, ariko si byiza n'ubundi ni geste yabitarinza kuko ekipe iherutse gutsindwa na ekipe ya PRFC maze iminsi mikinganyije na ekipe ya Rutsiro gutsindwa na Etoile de l'Est. nubwo ntatekereza ko wenda hari n'amahirwe yuko Etoile yatsinda Rayon Sport. Rayon Sport ifite byose byatuma itsinda ekipe Etoile de l'Est. urebye mu buryo bwose imbaraga zose ko Etoile de l'Est burya nubwo iheruka gutsinda ariko urabyizi ko yari maze iminsi itsinzwe na ekipe ya Musanze FC. n'ubundi Ingoma na ekipe nayo idakanganye iri kwishakisha igira ikigutungura, ariko ntabwo ari ekipe y'igitangaza. ekipe rero ya Rayon Sport twabonye kuri ekipe ya APR ntabwo yari mbi, yari ekipe nziza. twabonye umupira wa Youssef Onana bakinnye mu by'ukuri umupira utari mubi nubwo APR yabarusha imbaraga. ntabwo Rayon Sport yari hasi, ni APR yaje ubona ko nyine imeze neza, yari determine ihuje umukino kurenza Rayon Sport. ariko kuri Etoile de l'Est ntekereza ko ubwo amanota meza ya Rayon Sport yo kubona muri iyi minsi kugira ngo nibura yongere yatake shampiyona noneho irimo neza itangire itege iminsi amakipe hanganye, kuko nka ekipe ya Kigali ifite match ikomeye. why not ushobora no kumunganya cyangwa se gatakaza amanota Rayon Sport kayiruka kugira ngo ugume muri course y'igikombe ugume uruka ku makipe muhanganye bisaba gutsinda nyine match nk'izi. navuga ntekereza ko rero kuri Masudi Juma na iskiza afite wibuke ko yatakaje no kuri Rutsiro amanota 2 ari amanota yatakaje kuri Rutsiro
urumva yongeye gutakaza kuri etwari abatoza baragowe ariyo si wowe yatakaje ikintu gihari ariko boneri bibazwa umutoza ntabwo wajya kwibaza boneri ntabwo boneri ntabwo waza ngo birukane boneri birukane umutoza iyo rezo bitazanze icyo Olivier yavuze cyo kwirukanwa urabanza rero kuri Rayon Sport ku bibazo biri finance bamaze igihe kinini mu manza z'amafaranga ya hato na hato bishyura abatoza kandi Masudi Juma nawe kora ko Rayon Sport yibayemo arayizi ndibaza neza ko mu macross yashyize nk'umwe mu batoza amaze kwa mpuzamahanga yagiye muri Congo yagiye muri Tanzania mu kipe ya Simba nibaza byanze bikunze ko harimo amacross arimo ku buryo kipe Rayon Sport nayo zimazeho kuri jurune muri jurune tutaragera no muri jurune ya 10 kwirukana ashobora kwicara intebe ishyushye nyine akajya kuri icyo gitutu ariko kwirukanwa ntabwo biranga etwari de resite nta hanyuma nemereye kucyo kuvuga ku byo kwirukanwa k'umutoza hano tujya no kuri ku mukino ndetse turebe n'icyo twakwitega ku munsi w'ejo ku isaha cyenda kuri stade Amahoro etwari de resite yatsinze Etincelle ibitego 4-1 harimo nubwo nyine ubwo niya makuru ariko budagazo ari yandi nyine kuri reality y'umupira w'amaguru navuga ati ku ikipe Etincelle ari ukuntu etwari ari ukuntu ibintu bishobora kuba byari byagenze kuko abantu bakora ati harimo n'abantu biri bavuga ati oya ibi ntibishoboka no yes nkuko no kuri match ya Musanze yabatsinze nayo byavuzwe Musanze ifite ukuntu guys umuntu yagutegura akagutsinda 1 2 3 4 oya kugira ngo umutegure ubundi uryohe nyine ubwire kwisigi aho ibyo rwo nyine kukubwira etwa desi ishobora gutsinda kuko nyine bari mu cyiciro cya bishobora gutsinda ikipe ya Etincelle ntabwo byari gitangaza ariko none kumva byabaye 4-1 iyo nta fact umuntu hari n'ibintu bivugwa icyo nenge kuvuga rero nicyo nenge kuvuga mvugiye ku ikipe ya Rayon Sport ni intare yakomeretse bafite icyo gikomere cyo kuri match classique batsinzwe ibitego 2-1 ikipe ya APR umutoza Masudi Juma arabizi neza ko ntabwo we urukundo rwe n'abareyo yari afite ubwo yaherukaga mu ikipe ya Rayon Sport ubu ntabwo ruhari arabizi ko neza abareyo nabwo mu byo bavuga n'amamessage babandika n'ibyo baririmba ntabwo komite irabakonvenka kandi komite niyo muhaye akazi kugira ngo asove akazi ke ndetse na komite akomeze n'urukundo rwe abareyo baramufitiye n'urwo agomba kubakira kuri komite nuko agomba gushaka intsinzi ku ikipe ya Etoile de l'Est n'uvuga ngo nk'uko Lorenzo yabivuze turebye ku bakinnyi bahari turebye kuri means zihari turebye kuri motivation turebye kuri fear factor ku gitinyiro cy'ikipe ya Rayon Sport kuri stade Amahoro kuri wa gatandatu turebye ku rupapuro ntabwo mbone Etoile de l'Est iri muri position yo kuba yatakaza uko muri abantu bibuke neza ko Rutsiro yatakaje amuganga mwagarutseho bikako na ya champion ya Subiso n'ubundi yari yanigere Sport kuri opening day Rutsiro yari yanigiye Rayon Sport umuganda n'ubundi kuri stade umuganda byongera no kuri mutoza wa Magister Nodi Mateo ni umutoza ntabwo ari umutoza ko ushobora kuba wafatira ikipe ngo ashyire muri ya myanya myiza yo kuvuga ngo ni imyanya 3-4 ya mbere ariko ni umutoza nawe ujya ugira icyo kintu cyo kuvuga kuri match nk'izi zikomeye habemo ari gukina nyine kuri open game nta bindi bintu byo kurwana byo gutegura byabayo n'umwe mu batoza bakunda gukarira ama equipe so n'ubwo ku ikipe ya Etoile de l'Est y'umutoza abana mwana Camarade urebye abakinnyi afite twagiye tunagaruka kuri kubigurira ikipe Etoile de l'Est ntabwo ari ikipe yaguze ubona ko ari ikipe koko ishaka kuba yahangana ni ikipe yaguze just pour kugura ariko kureba ko bwase baguriye kuri philosophy hari philosophy baguriyeho baguze barimo barashaka kubaka ikipe igihe kinini baguze just pour kugura so kuri wa gatandatu rero dukurikije Tezari ndetse no kwa amakipe yitwe kuri journée ishize ekipe Rayon Sport iraza imeze nk'intare yakomeretse kandi uhereye inyuma uhereye hagati n'imbere ndetse n'izo means nini n'utuntu tumwe tw'ama bonus numva abafana kire barimo yinategura abakinnyi cyane ku match nk'aya ngaya kugira ngo resultats zanye ziboneke ikipe yongere isubire muri mudu nziza kuko n'abafana bagarutse ku ikipe ya Sport kuri wa gatandatu ndabona ruca abana reka twigire muri taxpayers tournament igomba kubera hano i Kigali mu Rwanda ikipe mu karere ka Ngoma hari amakuru ndetse muri rusange n'ikipe yahoze ari UTB ubu yahinduye izina mu itangazo bashyize ahagaragara FRVB rivuga ko kubera impamvu zitunguranye ikipe ya IPRS ya Ngoma itakitabiriye irushanwa rya Taxpayers Appreciation Day 2021 ikipe yahoze yitwa UTB ubu yamaze guhindurirwa izina yitwa United Family Volleyball Club nk'uko muzajya mubibona mu matangazo yemewe ya Federation ya Volleyball izi mpinduka ntacyo zahungabanyije mu myiteguro n'ingengabihe y'irushanwa nk'uko muza kubibona muri gahunda irambuye y'irushanwa akaba ari ubutumwa bwatanzwe na FRVB
bebe. Reka tubanze twumve umugenzi wacu Edmo Gatera waduteguriye icyegeranyo cyimbitse kuri iyi mikino ya volleyball igomba kubera hano mu Rwagasabo Taxpayers Volleyball Tournament. Volleyball uyu ni umukino watangiye gukinwa ku isi guhera mu mwaka w'1895 mu Rwanda. Volleyball yahageze ahayinga mu mwaka w'1966. uyu mukino ukigera mu Rwanda waje uzanywe n'aba Frère Vandare maze bawuzana ari umukino utazwi. Abantu ntago bari bazi kuwukina, bawukinaga mu buryo butangaje. Nyakwigendera Padiri Guillaume Aloys mbere yo gutabaruka twaraganiriye, aducira mu mayange, atubwira uburyo volleyball yo muri iriya myaka bayikinaga. Yagize ati ubundi twakinaga volleyball umuntu yabaga afite intoki ze gutya, twabyitaga kupe, ukaba wakina utya, ukaba wakina utya, ukaba wakina na gutya. Yabisobanura gute? Intoki urazifatanyije, zirafatanye, wabikubitaga gute? Wagufatanije intoki, noneho wazifatanya zireba imbere, ugakubita umupira waba ugiye hasi, noneho ukasa nk'uzitambitse ugakubita haba ibumoso cyangwa se haba iburyo. Mbega ubwo ni nka kuriya kwa tennis rero? Byajyaga kumera kimwe. Nuko rero niko mwakinaga volleyball icyo gihe. Arabireba araduseka cyane, aravuga ati ibyo ngibyo ntabwo bibaho, byarashaje kera. Ati habaho icyo bita manchette. Atwigisha rero gukoresha manchette no gukoresha tushe. Icyo gihe nta n'abandi bakinaga volleyball mu Rwanda. Icyo gihe volleyball yari umukino uba mu mashuri hose. Ahari amashuri ntabwo yari menshi nk'iki gihe, ariko wari umukino uba mu mashuri hose, kuko na saa yine mu gihe cy'iminota mike abantu bashobora kuba basohoka mu ishuri bagakina volleyball. Ariko mugakina muri bwa buryo bwa kupe nuko ubwo twabaga dukina. N'abandi niko bakinaga. Uko imyaka yahitaga n'indi kaza, ni nako uyu mukino wagendaga ufata indi ntera. Uburyohe bwayo butangira kugera kuri benshi. Uburyo yakinwaga bigenda bihinduka, imikinire yayo igenda isobanuka. Abayikinaga mu Rwanda bagenda biyongera, batangira noneho no kwigishwa gukina volleyball igezweho. Ibyakinwaga nka coupe bitangira guhinduka, hazamo amapudidwa, smash n'ibindi. Muri Frère Vandare harimo umufrere umwe witwaga Rudolphe. Umufrere akaba yarakundaga gukora cyane, adukundisha volleyball, atuzaniye manchette, atuzaniye na tushe. Manchette turayikunda kuko yo yatumaga umuntu ajyana umupira ashatse, ukawujyana iburyo, ukawujyana ibumoso, ukawujyana hejuru. Atwigisha rero na tushe. Ubundi tushe ari abapfa bakubikora ariko batabizi, ariko noneho atwigisha tushe rwose nziza. Atwigisha rero na smash zabagaho, ariko rero smash z'icyo gihe passe kugira ngo bigene neza ari passe yo hejuru. Passe yo hejuru cyane, noneho waturuka iyo bivukaza birukanga ugakubita. Aha noneho volleyball yari itangiye kumenyerwa, amarushanwa atandukanye yaratangiye gukinwa, ama ekipe nayo atangiye kuba menshi. Buri myaka havukaga amarushanwa. Uko imyaka yitaga n'indi kaza, amarushanwa ni nako yagendaga yiyongera, kugeza na n'ubu amarushanwa mashya aracyavuka. Iryavutse noneho ryitwa Best Taxpayers Appreciation Tournament. Iri ni irushanwa rigezweho kuri ubu, rigiye gutangira gukinwa muri iyi weekend. Nge ndi Gatera Edmo, ndaje mbaganirize kuri iri rushanwa. Taxpayers Appreciation ni irushanwa ritegurwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro. Iki kigo gifatanya na Federasiyo y'umukino wa volleyball mu Rwanda mu gutegura iri rushanwa. Iri rushanwa ribaye ku nshuro yaryo ya mbere, rigamije gushimira abasora neza kurusha abandi
ni irushanwa rizitabirwa n'amayikipe 7 mu bagabo ndetse n'andi mayikipe 7 mu bari n'abategarugori. Aya mayikipe yagabanyijwemo amatsinda 2. Itsinda rya mbere mu bagabo riyobowe na ikipe ya APR Volleyball Club, rikabamo ikipe ya Reg Volleyball Club, yewe rikanabamo ikipe ya Gisagara Volleyball Club. Itsinda rya kabiri mu bagabo riyobowe na ikipe yahoze yitwa UTB Volleyball Club, rikagiramo ikipe ya Kirehe Volleyball Club, hakazamo ikipe ya KVC. Mu bagore itsinda rya mbere naryo riyobowe n'ikipe yahoze yitwa UTB Women Volleyball Club, hakazamo Rwanda Revenue Authority Women Volleyball Club ndetse na ikipe bita St. Aloys Women Volleyball Club. Itsinda rya kabiri ririmo ikipe ya APR Women Volleyball Club, hakazamo ikipe ya Ruhango Women Volleyball Club, hakazamo ikipe ya KVC. Buri kipe yose ahangaha yasaze yasizoye irashaka igikombe. Imana Vincent bakunze kwita Gasongo n'umukinnyi ukomeye cyane wa ikipe ya Reg Volleyball Club, aratubwira uko iyi ikipe yiteguye. Mu by'ukuri ni irushanwa ryose hano mu Rwanda nk'ikipe nka Reg nk'abakinnyi tubiha agaciro. Rero irushanwa ni irushanwa rishyashya kuri twebwe, ariko ni irushanwa twiteguye nubwo hashize igihe kirekire tutajya amarushanwa kubera iki cyorezo, ariko tumaze igihe dukora imyitozo turyitegura. Abakinnyi bose bariteguye, abakinnyi bose bafite morale, ndetse tunabyishimiye ko amarushanwa yongeye gusubukurwa. Intego dufite rero mu by'ukuri kuri buri mukinnyi cyangwa kuri buri club, ari ubuyobozi bwa club, ari ubuyobozi, ari aba coach, ari abakinnyi, burya intego wari gutsinda. Iyo amakipe atarakina buri ikipe biri candidate kutwara iki gikombe. So intego dufite rero ni igikombe kuri irushanwa rije muri iyi weekend tugiye kujyamo. Amwe mu mayikipe ahabwa amahirwe yo gutwara iri rushanwa harimo ikipe ya APR Volleyball Club. Iyi kipe niyo kipe iyoboye itsinda rya mbere kuko ni nayo kipe yatwaye igikombe cya shampiyona giheruka. Nubwo ari ikipe igizwe n'abana bakiri bato, ariko ni ikipe igira intego zidasanzwe, igira guhangana kudasanzwe, cyane cyane bifashijwemo n'umutoza wayo wanabaye umukinnyi ukomeye cyane mu Rwanda, Eri Mutabazi. Tumeze neza, team iri hamwe, keretse ko harimo utubazo tumwe na tumwe ku myanya itandukanye, abakinnyi benshi batabashije kuboneka kandi bangombwa kubera impamvu zitandukanye, ariko muri rusange turiteguye rwose nta kibazo. Amwe mu makipe atandukanye mu Rwanda yariyubatse agura abakinnyi bakomeye. Aba bakinnyi nibo bitezweho byinshi, bitezweho gufasha no makipe kwegukana rino rushanwa. Gisagara Volleyball Club ni imwe mu makipe yaguze abakinnyi batandukanye. Bamwe muri bo harimo uwo bita niyo Gisubizo Samuel bakunze kwita Tyson, uyu bamukuye muri UTB, igarura umukinnyi bita Malinga Kathenberg. Uyu ni umukinnyi ukomoka mu gihugu cy'Ubugande wasinye ikipe ya Gisagara Volleyball Club mu mwaka wa 2019, agenda atayikiniye. Uyu munsi yaje kusikiva muri no ikipe ye. Abangaba bose baje basanga abandi bakinnyi bakomeye ino ikipe yari isanzwe ifite Ndamukunda Flavier, Akumuntu Kavaro Patrick, Muvara Ronald, Ndayisaba Sylvestre n'abandi bari muri bamwe mu bakinnyi bahesheje ino ikipe ya Gisagara Volleyball Club irushanwa riheruka rya GMT, Genocide Memorial Tournament. Ni irushanwa riheruka gutwarwa n'ino ikipe ya Gisagara Volleyball Club. Ndamukunda Flavier ni kapiteni w'iki kipe, aratubwira uburyo ino ikipe yiteguye. Turyiteguye nk'abantu bagomba kuritsinda, niyo mpamvu twariteguye igihe kinini, tukaba tuzi intego yacu ni ugukina neza tugatsinda, kuko Gisagara ni ikipe imenyereye ibikombe, ntabwo igenda igiye kwitabira, ije guhatana kandi ikerekana volleyball nziza haba ku banyarwanda no ku bayireba b'abanyamahanga, tukagaragaza ko mu Rwanda cyane cyane Gisagara by'umwihariko dufite volley kandi ikaba ari n'igicumbi cya volleyball. Intego dufite nta yindi, intego dufite niyo gutwara igikombe, kuko mu nshingano zacu nk'abakinnyi nk'akarere turi imbanzamihigo, tugomba kuba turi abambere mu mihigo, tugahora turi abambere. So intego yacu ni ugutwara igikombe
kandi tukakizanira abaturage ba Gisagara n'abakunzi bayo batahatuye, kuko nicyo kintu badutuma buri gihe, kandi natwe nicyo nk'abakinnyi bakomeye bafite amazina meza muri volleyball, bazi icyo bashaka, babikora nk'umwuga. Intego buri gihe ari kuba uwa mbere, ugatsinda, ugatwara igikombe, ugahesha ishema akarere kacu, kandi ugahesha ishema nawe ubwawe, ndavuga nk'umukinnyi n'ikipe muri rusange. Ikindi kintu, amakipe tugiye guhura mu irushanwa tugahiganwa, nabwira yuko Gisagara nubwo tuba duturutse kure, twakoze ibirometero byinshi tuje i Kigali, turi ikipe ikomeye, bazatwitegure. N'abarasoza mbabwira nti Gisagara twaza mwajya hehe. Imihigo ni yose kuri buri ikipe, buri yose irashaka gutwara ikintu gikombe, yaba ari mu bagabo ndetse no mu bagore. Ikipe yahoze yitwa UTB Mini Volleyball Club, ikitwa UTB yari ikipe ikomeye, yari ikipe itwara ibikombe, yatwaye ibikombe byinshi cyane mu Rwanda, yakoze amateka adasanzwe muri iki gihugu. Gusa ibibazo byaje kuvuka maze ino ikipe isa nkaho isenyutse. Ikigo cy'ishuri cyari gifite ino ikipe cyaje kuyirekura. Gusa abakunzi ba volleyball babitekerejeho, ubu iyi ni imwe mu ekipe agomba kwitabira irushanwa. Yewe ije imeze nk'intare yakomeretse kuko irashaka gutwara kino gikombe. Iracyafite abakinnyi bakomeye cyane muri iki gihugu. Igihozo Cyuzuzo Yvette ni kapiteni w'iyi kipe, aratubwira uburyo biteguye. Reka mbanze nshimire Rwanda Revenue Authority yazanye irushanwa rishyashya rije ryiyongera ku yandi dusanzwe dufite muri saison ya volleyball. Ni ikintu cyiza cyane cyo kwishimira, kuko uko amarushanwa yiyongera hari icyo byubaka ku iterambere rya volleyball. Ikindi navuga ku bijyanye n'imyiteguro, tumaze iminsi twitegura kandi ni byiza kuko harashize igihe tudakina. Navuga ko buri timu yose inyotewe no kongera kurushanwa. Rero irushanwa rizaba rikomeye kuko kugeza ubu ngubu amatimu ahari yose ni meza kandi aragaragaza imbaraga. Natwe navuga ko twiteguye neza kandi twiteguye guhatana n'abandi. Yahoze yitwa UTB y'abagore, yahoraga ihanganye n'iyitwa Rwanda Revenue Authority Volleyball Club. Muri make ni abakeba ni nka APR na Rio. Byongeyeho noneho Rwanda Revenue Authority niyo yateguye rino rushanwa, nayo ngirashaka kuritwara kuko itaritwaye nta gisobanuro yabona. Musani wabo Hope ni kapiteni w'iyi ekipe. Turiteguye neza, navuga ko dufite ikipe nziza. Twagerageje kwiyubaka kandi neza, imyitozo twarayibonye ihagije, ahasigaye ni ugukora ibyo abakinnyi tugomba gukora kugira ngo tube twakitwara neza muri aya marushanwa dufite muri weekend. Buri kipe yose yahize, gusa mu mpinduka zibaye muri iki gitondo nuko bitewe n'impamvu zitunguranye ikipe ya IPRC Ngoma itakitabira rino rushanwa. Ikindi mwamenya nuko ikipe yahoze yitwa UTB Volleyball Club ubu yamaze guhindurirwa izina, igomba kwitwa United Family Volleyball Club mu bagore no mu bagabo. Irushanwa riri muri iyi weekend. Ama ekipe yose arashaka gutwara kino gikombe, gusa ntibyakunda kuko byanga bikunda ikipe imwe nizagitwara. Iyo ekipe niyo tugomba kumenya kuri iki cyumweru. Gusa icyo nzi cyo ibiro bigomba kuvuza ubuhuha, naho ubundi ngindi Gatera Edmo. Uru n'urubuga rw'imikino. Tumushimire cyane Gatera Edmo, tunyuremo byose ndetse n'uburyo amakipe yiteguye. Mwumvise abakapitene b'amakipe atandukanye, uburyo amakipe yubatse, za Gisagara zasinyije abakinnyi beza. Rege nuko United Family Volleyball Club nayo ikaba yaje mu isura nshya, yahindutse, yahoze yitwa UTB, yitwa Ralph Rangnick. Ubu niwe uramutse ikipe ya Manchester United mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe imaze igihe muri crise y'abatoza, imaze kubasimbuza inshuro nyinshi. David Mutara mu mugaragu, ubundi abifuza kumenya Ralph Rangnick ni umutoza ki, yahawe amasezerano meza ate mu ikipe ya Manchester United?
Ralph Rangnick ni umutoza mpuzamahanga w'umudage, ni umutoza kugeza ubu ngubu ufite imyaka 63. ni umutoza wanyuze mu makipe agiye atandukanye kuko ni umwe mu batoza basoje kariyeri yabo bakiri bato kuko ku myaka 25 nibwo yaje gusoza kariyeri nk'umukinnyi nk'uwabigize umwuga kubera ikibazo yagize imvune mu ivi, imvune zimara igihe kinini bituma rero Rangnick asoza kariyeri ye hakiri kare cyane ku 88 nibwo yaheruka gukina umupira nk'uwabigize umwuga. Hanyuma rero yatoje amakipe agiye atandukanye, gusa amakipe menshi yatoje na amakipe yo mu gihugu cy'Ubudage harimo nka VfB Stuttgart, ni ikipe yo mu cyiciro icyo gihe ikipe ya kabiri bagiye mu cyiciro cya kabiri. Yatoje abato bino ikipe, yatoje amakipe nka VfB Stuttgart ikipe nkuru, yatoje Schalke 04, yatoje Hoffenheim, yatoje ikipe ya Leipzig mu bihe bibiri bitandukanye, ari nayo kipe nk'umutoza yerukaga gutozamo mu mwaka muri season 2019 mu gihe ubu ngubu rero yarasanzwe ari directeur sportif mu ikipe ya Lokomotiv Moscow ndetse ashinzwe na development muri no ekipe. Kwizigera rero ni umutoza navuga ko ni ugiye kureba ibigwi bye ubwo yatangiraga gutoza, ubwo byari muri 83 ubwo yari hafi gusoza kariyeri ye kubera icyo kibazo kivuga atangiye kwiga iby'ubutoza ndetse ari n'umukinnyi. ni umutoza ufite byinshi abatoza benshi kuko nuvuga ngo uretse ibyo tuza kuba tugaruka kuri gege na pressing tactic yiwe, ariko ni umutoza afashe ubwenge bw'abatoza nka batatu abuhuriza hamwe kuko hari uwitwa Arrigo Sacchi, abantu baza amateka ya AC Milan baramuzi mu myaka za 1990 aho ngaho, ndetse n'umutoza watozaga ikipe ya Dinamo witwa Lobanovski. icyo gihe abatoza bombi yafashe ubwenge cyangwa se amataktike yabo, amayeri yabo yo gukina, ndetse yewe ubwe ajya no gukora amakonsultance kuri aba batoza, we atangira kugenda yiga uko yatoza eno ekipe. Ndetse yewe hari n'umutoza witwa Zdeněk Zeman, uyu ni umutoza w'umunya-Czech, icyo gihe yatozaga ikipe ya Foggia. abo batoza ari batatu nuvuga ngo amayeri yabo cyangwa se taktike zabo batozaga we yarajya arazifata zose ko ari eshatu, we arazikombina, arizo yaje kubyazamo ikitwa Gegen pressing tactics, ari nayo abatoza b'Abadage ubu ngubu yaba Jürgen Klopp ndetse yaba na Thomas Tuchel barimo barakoresha ubu ngubu, kuko nuvuga ngo we yafashe amayeri y'abatoza batatu, we nuvuga ngo arayakombina, ayaremamo mu mupira umwe cyangwa se filozofi umwe y'umupira yitwa Gegen pressing tactics. ari nayo navuga ko Abadage, abatoza b'Abadage bari kudomina mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse batanye no kudomina isi barimo barakoresha, ari no batoza Abadage bakoje. ugiye kora mu mateka rero nuvuga ngo ni umugabo ni nka master, cyangwa se ugabareba za filimi z'Abashinwa babajya babona baba master babandi baba bicaye bari kuri seiza bicaye babigisha abana batandukanye. so navuga ko ni umwarimu w'abatoza ndetse akaba n'umwarimu witeguye kuba yafasha ikipe Manchester United. yaho rero amase kubwumvikana n'ikipe Manchester United no kuyifasha mu mezi 6 ari umutoza mukuru. hanyuma kandi akaba yasabye ko we muri backroom staff yiwe aza kongeramo umuntu umwe kuri coaching staff yari hari. ikindi hanyuma nyuma y'amezi 6 akazahabwa imyaka 2 ya consultant, nuvuga ngo azaba ari nk'umuconsultant. kuba nk'umuconsultant mu ikipe ya Manchester United urumva ko ni poste, ni kimwe mu bintu abakunzi ba Manchester United bavuga ko ari kibura cyo kubona directeur sportif ubizi ubafasha muri consultants, ariko nuvuga ngo azactinga nka director of football mu myaka 2 ara mu ikipe ya Manchester United. Amezi 6 nategura ko ni nawe uzaba igitekerezo cy'umutoza. N'amezi 6 yo gufasha ikipe ya Manchester United kugira ngo asove ikipe ya Manchester United asove umwaka wabo nube blank. wenda Manchester United igiye muri ya mbere why not, kuko nta nubwo difference irabanyisha, ashobora no kongera gukurura akabonse kuko abibuka neza umwaka ushize Manchester City twari igikombe yavuye ku manota 18, United yigeze kuyisiga. Man City za kuvinyumira kurura iradepasa iza gutwara igikombe. ntabwo bintu biraba bibi ku buryo Manchester United itaguruka ku gikombe. haracyari FA Cup, Champions League ubu ngubu n'abambere bazakoma ikipe ya Manchester United izajya mu mikino ya knockout stage. ku makuru hari nuko ashobora gutangira ku mukino w'ikipe ya Arsenal ari ku ntebe y'abatoza. ya Chelsea ntabwo azayitoza, ya Chelsea ntabwo yarayitoza kubera ko izatozwa ntabwo baramwanonsa official, numva agreement zo zabaye ariko ntabwo aranonswa official muri rusange. hanyuma ikintu yababwira nk'uko wari umaze kubivuga mu bintu burya Manchester United abantu batayikurikirana neza ifite virusi witwa
Sir Alex Ferguson. abantu Sir Alex Ferguson baracyari muri cya kintu ya shadow cya gicucu cy'uko yabaye umuntu wagubakiye Fear Factor ikipe ya Manchester United, ariko bakirengagiza ko ari virusi cyane cyane kubera ko niwe muntu ugira ijambo ku mutoza winjira, niwe muntu ugira ijambo kuri recruitment zikorwa, niwe muntu ugira ijambo ku bakinnyi bagomba gusohoka ndetse na management yose. Ralph uratekereza ko yamugizemo uruhare? Nuvuga ngo Ralph why not yamugizemo, ariko ikintu kizijyana icyo nuko kugira ngo umutoza wese ube projet yose ibe successful nuko uwitwa Ferguson aza gufata ofisi ye akagira nyine akaba umujyanama wa board, ariko akaza kubamo kuko mu bintu mu makuru yihishe yavuzwe nuko mu bintu Zidane kuko wajya uvugwa cyane ibintu yari yaravuze asabye board yavuga ati nuko ninza aho ngaho Ferguson ndamwubaha azaguma nyine nka Ferguson agire ofisi nka advisor wanyu, ntabwo nzabyanga, ariko ikintu cyo kumanuka akajya kugira uruhare mu kubaka ekipe, mu gufata uruhare rwo kubaka ekipe, kubaka wagura wabasohoka, ibyo ngibyo birashaka kuri Sir Alex Ferguson. Bose nibyo twese abantu twiteze kureba rero niba kuza kwa Ralph biza gutuma Ferguson aza kuvuga ati noneho mbonye mwarimu reka nanjye nka Ferguson njye ayanjye ntuje sigara ndi kurwana no kugira inama board gusa. Ikibazo twibaza hano ni shwa nziza kuri Manchester United. Ibigwi amateka bivugwa birumvikana ko yabaye inspiration yaba Jurgen Klopp yaba Thomas Tuchel yaba Nagelsmann bari abana bakiri bato batoza Bayern Munich, ariko birasanzwe nyine hari igihe intore kwigisha guhamiriza ugashikayirusha. Ralph, was he the right man for Manchester United? Nabivuga mu buryo butatu kuko Ralph Rangnick ntabwo ari yashoboka gusa byashoboka ko ikipe ya Man U yongera kugerageza n'amahirwe yo kubasinyisha umutoza ukomeye nka Zidane, Pochettino, Erik ten Hag akaza, ariko bagatinya ko bashobora kurepeta amakosa n'ubundi bakoze kuri David Moyes biranga, kuri ba Van Gaal biranga n'abandi bagiye batandukanye n'aba Ole. Ishwa rero bashatse gukora icyo bashatse gukora nibyo mugaragu yavugaga ya virusi Ferguson kuva yava muri ikipe Sir Alex Ferguson. Iyi kipe ntabwo irongera kuba ikipe ikomeye, bakubwira ko yatakaje identite yayo, nta buryo bw'imikinire kigira, nta bakinnyi bahuza n'imikinire runaka kigira, donc ifite ibibazo byinshi, nta cyerekezo na kipe ubona ko isa nkaho iri muri obscurity iri mu icuraburindi. Byasabaga ko rero bazana umuntu wongera kwinjectamo indi filozofi bagatangira kuri zeru, binasaba ko wa mugani Ferguson ajya ku ruhande hakaza indi filozofi, ikiragano gisha si uzabyubakiraho nk'umutoza, ariko yubaka ikintu nibura abatoza abandi bazaza bagenda bakiraho mu gihe kirekire. Rangnick rero azafasha wenda ntekereza mu buryo bwa mbere ni ukubaha filozofi imikinire iyo gegen pressing, umupira wihuta uhangana, uburyo bwo kwaka imipira kuri Liverpool ikina nyine uburyo ukina n'uhanganye ukamubuza umwuka ukamubuza ubwinyagamburiro ugatuma adakina, ukamwa umupira akawushaka akawubura. Hanyuma kandi noneho ni filozofi igomba kujyana n'abakinnyi ba nyabo. Hari abakinnyi mani ifite umuntu wese akavuga ati uyu mukinnyi kuki ari gukinana n'uyu, kuki Cristiano akina muri ekipe imwe na Bisaka, kuki Fred ari muri ekipe imwe na Bruno Fernandes, ese bari ku rwego rumwe. Gushaka abakinnyi beza bagomba gusimbura abakinnyi navuga batari ku rwego rwa mani bari mu munsi kuko yagiye abikora. Gushaka abakinnyi beza ajya azamura bitwa ba Timo Werner muri Leipzig, niyo bazama bitwa ba Firmino, muramwibuka muri Hoffenheim yari umukinnyi w'igitangaza Liverpool ijya kumugura. Abakinnyi benshi bagiye batandukanye, abana bitwa ba Emil Forsberg w'umunya Swede, ashobora kuba yafata abakinnyi badahenze akabashyira muri system akabakinnyi bakomeye. Icyo rero nacyo ni cya kabiri yabafasha. Icya gatatu nukubafasha kuzamura gukuza system yabo yo kuzamura abatoza, kuko burya ekipe ikomeye igomba kuzamura abakinnyi beza n'abatoza bakayivukamo. Hari abahungu ubona muri Man U rwose ubona bafite ambisiyo z'ubutoza, abasore bitwa ba Daniel Fletcher, ba Michael Carrick ndetse na ba Juan Mata nabo ngira ngo batangiye n'amasomo yo kwiga ubutoza. Uburyo yazamuyemo ba Thomas Tuchel ngira ngo bahuriye mu mujyi wa Stuttgart, wari umutoza ndavuga Rangnick. Thomas yakoraga mu kabari ari umuseriveri kuko Thomas yari yaravunitse nawe agize ikibazo cy'imvuna kiri muto amwinjiza mu butoza ava mu byo gukina. Yanivugiye ko burya ngo Tuchel ntabwo yumvaga ibintu byo gutoza, ntabwo yumvaga azamutoza abigize umwuga, ariko yaramufashe amuha amasomo, aramuzamura, amuha confidence, amuha filozofi, amuha ibintu byose. avuye mutoza w'igitangaza ufite Champions League ubu ngubu. Navuga ko rero azafasha gutwara champion, ashobora gufasha nabo basore ba Carrick, ba Fletcher, basore bagiye batandukanye bakabazamura kariyeri yabo y'ubutoza. Ariko inquiétude nanone hari kuko agiye kuza asimbura undi muntu wari mu mwanya we. Hari uwo bita Martaf wari ushinzwe iki kintu
iyi consultance yo gushaka abakinnyi gusimbuza abakinnyi kugira inama abatoza agomba guhita abura akazi bagatinya ko hari n'abakinnyi bashobora kuba bava mu mwanya wabo bagatakaza umwanya cyangwa se bakaba banagurishwa kuko filozofi nyine ya Rangnick ijyana n'abakinnyi bafite izo mbaraga zo gukora ibyo. Ubwo abakinnyi bakunda gukina imipira basubiza inyuma nka ba Maguire aba ba Scott McTominay ushobora kwisanga ari abakinnyi mani igenda itakaza ushobora no kuzana icyo bita rupture muri groupe y'abakinnyi ba mani ugasanga abakinnyi bafite amazina akomeye nka ba Maguire abashize ku ruhande bikaba byatera ikibazo rero cya vestiaire. Ntekereza ko wenda bizasaba iminsi mike Rangnick no kwihangana kugira ngo wenda nkunganiyeho gatoya uyu Raf yasezeye umupira ufite imyaka 25 umupira umazemo imyaka 38. iyi ni dekade ya kane arimo ari umutoza ni ikinyacumi cya kane we muri karagiterize ntabwo n'impamvu ati mbere y'uko Chelsea izana Thomas Tuchel ntabwo ryari izina rizwi muri football ntabwo ryari izina rizwi ariko abantu bazi iby'umupira bari bamuzi kubera ko bajya ku Chelsea ntabwo Thomas Tuchel kugira ngo tumenye ariko byasabye ko ari izina ryari rikomeye ntabwo Jurgen Klopp ryari izina ryari rikomeye ariko ruvuga ngo abadage mu bintu kirebana na coaching abadage ruvuga ngo ubundi habayeho era y'abahorande muri za era za Johan Cruyff yaragiye arema abatoza b'abadage akora abatoza benshi b'abahorande ku bwa Johan Cruyff abahorande akora ba Van Gaal nabo bana bari kigaderege byose nibo bari kigaderege nabo ba Ten Hag n'umukino n'aba Frank de Boer bose n'abatoza Johan Cruyff yaragiye arabarema umupira w'ubuhorandi udomina Burayi nubwo abahorandi ibikombe batabitwaye nk'ikipe gutware ikipe y'igihugu b'ubuhorandi ariko nibura amatara atandukanye y'abahorandi wasangaga mu mashampiyona no mu makipe akomeye abaho era yuko umupira w'Uburayi uyobowe n'abahorandi hanyuma abadage nyuma nabo baza kuvuga ati why not kubera iki abangaba aba bantu b'abaturanyi kubera iki batudomina why not twe tutakubaka noneho hazaho iyo era rero y'abadage umwe mu bari muri rero babonye instructeur harimo n'uyu Rangnick nawe wafashe imico y'abatoza aturutse mu bihugu bitandukanye birimo abaterari birimo za Czech aza kubihuriza hamwe aremamo uburyo bushyashya butuma umupira w'abadage uza kuzamuka ntabwo bavuga ngo nuko ari izina ritazwi ariko abazi uyikurikiranye football nka science wakurikirana uburyo yubatse projet ya Leipzig nubwo Leipzig amafaranga ko ruvuga ngo buri kintu cyaba kiba mu Budage iyo uzamuye agatwe uri ikipe ishaka cyangwa se ikintu cyose kizamuye agatwe ushaka kuzamuka kugira ngo kirenge Bayern bijyanye na politike yaho n'ukuntu bimeze kubera ko niyo usanze na ba chancellor b'Ubudage bose bafitemo imitahe cyangwa se ibyo bashyira muri Bayern iyo ushaka kuzamura umutwe ushaka kugira icyo urenza kuri Bayern bahita bagukasa bagusubiza hasi nicyo cyatumye Leipzig projet ya Rangnick itarageze ku gasongero nk'uko yakabayigeraho kubera ko ariko wareba mu buryo bw'imyubakire uburyo yateguye Leipzig projet ya Leipzig ni ikipe yarazamutse neza bikanajyana na investment yayo kuko abaherwe ba Leipzig bafite amakipe menshi bafite ikipe ya Red Bull Salzburg bafite Leipzig bafite amakipe muri Amerika na Red Bull Red Bull ni ikipe y'amamodoka ikina Formula 1 ni ibintu bisaba ko nyine habaho iyo repartition mu byerekeranye n'amafaranga bakavuga bati ekipe wenda nka Red Bull Salzburg igomba kuba ari ekipe twavuga wenda nka Pepiniere igomba kugaburira ekipe ya Leipzig ni ekipe ifunzwe vuba za 2009 ngira ngo nibwo ibayeho ntabwo wenda biragera igihe cyo kuba yatangira kuba yatwara ibikombe twari Champions League urebye nyine abakinnyi iragura abakinnyi bakiri bato abana bitwa ba Dominique Szoboszlai n'abakinnyi bakiri batari kubatekereza ko azaba abeza bakajya muri ekipe ya Bayern Munich hari imyaka bari hayi bavuga bati mu gihe runaka tuba ture ekipe noneho ushobora kuba yagumana abakinnyi beza ibikombe article yasohotse kuri Daily Mail Manchester United ni article ivuga icyitwa Love's Revolution. Iyi article yanditswe na Martin Samuel hari akajambo kamwe karimo avuga ngo ni Marcelo Bielsa Omlot nuvuga ngo ni Bielsa mu yindi shusho nicyo nashaka kugarukaho uyu mutoza kuba yafashe Man U amezi 6 Chelsea yamuhaye permanent contract arayanga aravuga ati ntabwo ngiye nshobora gufata Chelsea muri iki gihe mbona imeze gutya bijyanye n'ibyo ngiye nifuza bamuhaye contract yo mbere yuko impamvu yavuze we yavuze ko Chelsea ubu ngubu imeze neza ariko we
imyaka agezemo ntabwo ari imyaka yo kuza kuba yafata ikipe mu gihe kirekire ngo ahangane n'abandi batoza ntabwo ashaka kujya kuri icyo gitutu impamvu yafashe Manchester United ni uko bamuhaye amezi 6 ariko bongeyemo iriya myaka 2 ya consultance iyo batayishyiramo ntabwo ari kwemerera kontra ariyo mpamvu we ntabwo agishaka kwicara hariya mu gutoza ariyo mpamvu nyine muri karakterize we n'umwigisha hari abantu n'ubundi muri karakterize abo baba bakunda kwigisha no mu ishuri twariganaga ugasanga umuntu si umuhanga ngo abe uwa mbere ariko akunda gusobanurira abandi banyeshuri ariko wundi wa mbere ukaba wamuha ibintu ngabisobanura bikamunanira ariko wundi mu myanya ya 5 4 ugasanga niwe uzi gusobanura ibintu kuruta umuntu wa mbere ushobora kwibaza ngo icyo bibazaga ngo kuki atabaye wenda umutoza wa Bayern Munich aho umutoza w'igitangazo ukomeye yafatanyije ibintu bibiri gutoza ama equipe no kudevelopa ikintu cya consultance kuba yaba n'umuformateri w'abatoza n'ibindi bigiye bitandukanye kuko imyuga ye nyine ni umutoza ariko akaba n'umuntu nyine n'umwarimu doko navuga n'umuntu ugira imishinga y'umupira imishinga yo kuzamura projet zigiye zitandukanye z'umupira ibi ngibi rero ntabwo iyo ubihuza neza ntabwo wajya gufata ikipe nka Chelsea umutoza ari zo projet za Salzburg za Red Bull zose yafashe Red Bull ifite agaciro ka $270 ariko yayirekuye igeze mu mabiliyoni urumva ko projet yaba za Leipzig yaba Salzburg ama Red Bull yose urumva yafashe ari hasi ariko ugiye kureba abakinnyi itanga uko ibagurisha nuko ibinjizamo amafaranga uhita ubona ko we ntabwo ari umutoza wo kuza gutoza ngo ikipe itwara ibikombe aricyo kintu abantu ba muri Manchester United bishimiye yuko bashobora byibuze kubona akademi ya Manchester United ntabwo iri guproduce n'abakinnyi kutanga Chelsea ejo bundi abakinnyi 3 batsinze ibitego nabo muri akademi yabo kandi batsinda muri Champions League Manchester United ntabwo akademi gakora ikindi impamvu ariko ifite abakinnyi bigeni zamura ntabwo ari ku rwego rwiza nk'ikipe nka Chelsea nuko ekipe ya Mani muri rusange itameze neza ntabwo ari ikipe ntabwo imeze neza muri rusange Rashford ni mwiza twongere tujye mu nyandiko bati Manchester United igiye kuva kuba ikipe itozwa nabi byerekeza kuba ikipe itozwa neza kurushaho ibyo ngibyo umuntu arabisobanuramo uburyo kwizigira ubu amakipe yose ari successful nuko yabanje kugira projet igihe kirekire long term project ndetse na philosophy iri well established ndagwa nk'urugero mu baturage b'ikipe ya Manchester United ni ikipe ya Man City 2012 nyuma yuko abaherwe yavuze bakoresha amafaranga menshi bakabona ariko ntabwo ikipe ya Manchester City iri kujya ku icyo gitinyiro fear factor batari kwigiraho barebye muri Barcelona bavuga ati reka tuzane Tixi Bereste Tixi Bereste araza yubaka icyo kintu cya equipe ya Barca nibyo nerimo mvuga araza yubaka long term project ndetse iyo long term project irimo no gukora shuwa y'abatoza abatoza bajya mu academy kuko nuvuga ngo urebe equipe ya Man City bo nabwo irimo iragira irimo ifite abana bari gradiwa ariko dore siko byari bimeze nyine nibyo ari kukubwira ni long term project iyo long term project nuvuga ngo ikora kuri ekipe nkuru igakora ko no kuri academy ari no bavona abasore bakiri bato bazicaye ko baraza abasore ba Phil Foden bakazamuka kone ko baratanga ko nuvuga ngo iyo long term project yataye 2012 ariko wibuke ko mbere gatoya yuko Guardiola za hari abakinnyi nka ba Mika Richard ba Demichelis abantu babaye yature abo bantu ntabwo bari babakinnyi n'imana uri kuvuga ibyo no kubererwa kwari ukubaka rega nabo kubaka uzango ku mwaka umwe mu kubaka iyo projet mu guhitamo umutoza Derio manager uzagafitinga nizo philosophy no wigeze kugera muri ya Barcelona yanyuzemo ariko byasabaga ko ntabwo yagomba kubanza kumutegurira gutegura projet agasanga hari bimwe bihari nawe manager aza kuza bamansi bakagira ariko akirimo Rwanda no kugenda yubaka hari ibyo akura mu nzira hari ibintu arimo aragenda yubaka hanyuma Derio time haza Derio manager haza kuza Pep Guardiola ubwo nimo batanga urugero hanyuma ku ikipe tujya kuzina ikipe ziri successful kugeza ubu ngubu nuvuga ngo ekipe ya Liverpool nayo kugira ngo Jurgen Klopp aze nabo Jurgen Klopp yaje aza ngo yubake projet icyo gihe habanje kubamo icyo kuvuga ubuyobozi avuga ati none reka tubake projet tubanje guhera kuri director of football arubaka mu kubaka Derio manager aravuga ati kubirebana na philosophy y'ikipe ya Liverpool twifuza igihe kirekire manager ubasha gufitinga muri philosophy ni Jurgen Klopp ari nabyo hakurya ku ikipe ya Chelsea Marina
ndetse na Peter Cech habamo ikintu cyo kwizenguruka umuyobozi yaravuga ati noneho kuva niba uri Roman Abramovich kubirebana na kote financier na business zawe n'ubwongereza kubera n'uburyo bwa politike hagati y'ubwongereza n'Uburusiya basa n'aho batangiye kugusopanyiriza ntabwo ugifite ibirenge byawe byose bihagaze mu gihugu cy'ubwongereza. reka tukwereke muri cya kintu wakoreshaga cyo gukoresha amafaranga menshi urimo uragura abakinnyi urimo uragura ibyishimo, reka tukwigire poroje y'igihe kirekire hama tuze no gushaka umuntu uzabasha kuza gufitinga muri iyo poroje. aribwo turi kuvuga ko turi gushima ko abagaradiyo b'ikipe ya Chelsea bameze neza barifasha kuko barabonye umuntu uza kubashyira aho ngaho. hama tujya ku ikipe ya Manchester United rero ni ukuvuga ngo mu bintu rero ikipe ya Manchester United nayo igiye gukora ni uko icyo kintu cyo kuvuga ngo ni iyihe filozofi turakoresha iyihe filozofi kandi igihe kirekire ishyirweho nande uza kubasha kwitwigira neza twigira umushinga hanyuma we azadushakire adushakire umuntu wo kuza gushyira ibirenge bye cyangwa se gufitinga muri izo filozofi. nibyo rero by'iyo poroje ya Ralph Rangnick agiye kuzana hanyuma Ralph Rangnick agashaka uwo mutoza ndetse akaba akinahari yo kugira ngo amufashe kuba successful muri ya poroje kandi yo kuimplementinga iyo project long term project ndetse n'iyo filozofi ijyanye n'iyo Gegner pressing football ajya kuzana nayo tubona kuri successful muri ino minsi. reka dusoze urubuga rw'imikino rwacu rw'uyu munsi muri ubu buryo. ku munsi w'ejo tuzafata umwanya wo kuganira kuri Ballon d'Or, tuzaganira byinshi cyane bitandukanye muri rusange kuri uyu mutoza ndetse n'abandi benshi cyane batandukanye n'imikino ihari muri iyi weekend. mugire umunsi mwiza mwese, ngushimira cyane Mugaragu Lorenzo ndetse na Olivier, mwese mugire weekend nziza.